neza ni Serene Ntarina nziza hamwe na mugenzi wanje pasteri kane nanje ndi pasteri ndo muvuga butumwa n'ukozi imana nkaba no munyamakuru muri kumwe na Sebineza Felix kuri mikoro y'Impuhwe TV ariko mukaba muzi muri za Temple Celebration Center murakoze cyane turabakiriye cyane mwebwe mwese mwategereje iki kiganiro kiraza kuganira ku mpinduka zikomeje muri ADPR aho ibintu byinshi bikomeje guhinduka muri ADPR turaza rero kuganira n'abantu benshi hari abaturage bari buze guhamagara hari abo batubwiye ko bari buduhamagare bagiye baduha ibitekerezo bari bategereje impinduka hari benshi cyane dutegereje twabahaye nimero kugira ngo muze guhamagara ndetse umuvugizi wa ADPR nawe twahisemo kumubaza mu buryo buri virtual kumubaza mu buryo buri live kugira ngo atubwire bitagombeye ko aza ahangaha muri studio pasteri wishimi twebwe rero abanyamakuru ariko wowe nubwo uri umunyamakuru ku Mwe TV ndumva wowe unezerewe cyane kubera ko ashobora kuba ari impinduka wari witegereje ariko uraza kubitubwira nyuma ariko ndabona ko unezerewe ikinyereka nuko unezerewe ndanezerewe cyane ngiye kuvuga kuri ADPR nezerewe ndi guseka cyane kuko ubundi najyaga nyivugaho mbabaye cyangwa se ndi kurira kundeba se imana iratabara imana yatugiriye neza muri ADPR uyu munsi ndi kuvuga kuri ADPR ndi guseka nishimye nezerewe kuko ibintu twagiye dusengera ibintu twagiye tubwira imana rimwe na rimwe bimwe biri kugenda bisohora kandi twizeye ko imana izakora nibindi bintu byinshi turabakiriye rero abadutegereje kuri YouTube ndi kubabona abadutegereje kuri Facebook ndi kubabona hanyuma abantu bari kwandika kuri YouTube ko amajwi ari hasi cyane ndagira ngo mubikosore amajwi moyazamore ya twegereze rwose reka nange negere microphone kugira ngo abantu babashe kutwumva neza abantu babashe kumva ibyo tuvuga turizera yuko ibyo muduha mu bitekerezo byose banyongere na base kugira ngo ijwi ryanjye rwose byumvikane kandi turayegera microphone turavuga kugira ngo mwumve turizera yuko abateknisiye barajya babasubiza ko bari bubikosore imana rero ibaho umugisha tugiye kuganira impinduka muri ADPR ziracyakomeje RDB yakoze impinduka RGB not RDB sibyo ni RGB yeah RGB yakoze impinduka ishyiraho abayobozi bashyashya bayobowe na Pastor Isaie niwe Isaie ndayizeye hamwe na umwe umwongirije ubwo reka mbakubwire wowe kuko uri pasteur muri Zion ntago ubazi uwungirije ariko nange nza amafoto yabo narayabonye uwungirije yitwa nuwo muri Rwanda Ruveni kandi ngira nimero ye yari uwo muri paruwasi yacu ya Kicukiro umurepresenta uwungirije aha muramuzi reka nte kumutindaho cyane reka ngere umubitsi ni Oreri harimo n'undi mudamu uririmba muri korali Jehova Jire abo bose ni abantu baba muri ADPR bari muri biro nshyashya n'undi mugabo umwe w'umusegerari wayoboraga ngo populaire yahariya irwamagana ni impinduka rero zabaye nyinshi cyane twajyaga tuvuga hano ku Impuhwe TV tukazivugaho mu gihe gitandukanye ndetse rimwe tukanavuga nyine cyane tukanavuga bigeraho baranampagarika ariko barongera barangarura bitewe nuko twavuga ngo ibibi ibintu bitari kugenda muri ADPR uyu munsi rero harimo impinduka kandi n'urugendo rukomeye cyane twibutse cya kiganiro duherutse kugirana n'umuvugizi Isaie Ndayizeye yatubwiye ko ibintu biri kugenda neza atubwira ko biteguye gukora impinduka nyinshi mwakurikiranye ikiganiro cyane ndagira ngo rero abantu mudukurikiye mwese muze gutanga ibitekerezo uyu mwanya nawe ari kudukurikira ndabizi yuko araza gutanga ibitekerezo kubera coronavirus twanze kujya gukorera inama no gutwara abateknisiye bose kugira ngo tubicisheho live ariko muraza guhamagara muraza gutelefona turaza kugerageza kubyumva imana idufashe bigende neza impinduka zabaye rero reka mbasomere impinduka zabaye bakuyeho uturere bakuraho indembo ndumva hasigaye amaparuwasi ahari aba ADPR ndumva rimwe bwe mudukurikiye kandi muri buze
gutanga n'ibitekerezo indembo zavuyeho hanyuma hasigara indembo 9 uturere twari 30 twose twakuweho reka nsome iryo tangazo gukuraho urwego rw'itorero ry'akarere n'urwego rw'ururembo rwari rusanzweho dushingiye ku ibaruwa ya RGB nimero 163 RGB CEO CSD 2020 yo kwa 8 z'ukwa 2022 ishyiraho komite iyobora ADPR mu gihe cy'inzi bacyo ifite mu nshingano kuvugurura imiyoborere amategeko inzego z'imiyoborere n'inzego z'imirimo ndetse n'imikorere n'imikoranire muri ADPR kwemeza no gushyira mu bikorwa amavugurura muri ADPR komite y'inzibacyuho ishingiye ku isesengura yakoze nyuma y'ibitekerezo n'ibyifuzo byatanzwe n'abanyetorero komite y'inzibacyuho ishingiye kandi no kubyavuye mu busesenguzi etano audit bwakozwe ku mikorere n'imiyoborere by'itorero igasanga urwego rw'akarere n'ururembo rusanzweho bifite inshingano zisa kandi imikorere yazo idafasha itorero kugera ku nshingano ahubwo bikaba umutwaro ku itorero aha ngo basanze imikorere y'izo nzego imikorere y'akarere idafasha kugera ku nshingano zaji pastor cyangwa zishingano z'itorero ahubwo ibereye umutwaro itorero aka kantu rakumva gute mbere yuko nkomeza ako kantu kariya kantu karanshimishije ngo basanze izi nzego zari ziriho yego izi nzego zari ziriho icya mbere bagende ku bitekerezo by'abanyetorero iki kintu cyarashimishije cyane donc urwego rw'itorero komite nyobozi y'agateganyo ya ADPR ikintu cya mbere yabaje kumva ibyifuzo by'abakristo ya amakuru dufite nuko baciye no mu paruwasi bakora inama n'indembo bakora n'abayobozi bose ndetse niba hari abumvise ikiganiro umuvugizi wa ADPR yatanze nijoro kuri YouTube ya ADPR Rwanda bavuga ko banyuze ahantu hose babaza abakuru b'abaririmbyi babaza abakuru b'abadiakoni abakuru b'abapastoro mu ndembo zose za ADPR mu Rwanda hanyuma babona gukora impinduka impinduka zabaye zishingiye ku bitekerezo by'abakristo yes ni ukuvuga ko habayeho consultation na ari ibintu bo ubwabo bihimbiye ahubwo ni ibintu babashije kubunyura mu bakristo icyakabiri cyo kwishimira barebye basanga inzego urwego rw'akarere n'urwego rw'indembo zari zifite inshingano zisa ugasanga n'ubundi nta cyo ururembo rukora n'akarere kadakora ugasanga abo bantu icyagatatu cyashimishije donc izi nzego zaremereraga itorero kandi n'ubundi zifite inshingano zisa icyo sinatinya kuvuga ko nibwo bwa mbere tubonye abayobozi batinyuka kuvuga bati uru rwego ruri kuremerera itorero kuremerera itorero ni mu buryo bwoko ki ni mu buryo bwa bundi uvuga ati ni umutwaro tubwe wenda mu buryo bw'amafaranga mu buryo bw'amafaranga niba umuyobozi w'akarere agomba kugira imodoka akagira karibira akagira umushahara akagira inzu agomba kubamo urumva ko ni umutwaro ukomeye cyane fata abayobozi 30 ufate n'abayobozi b'indembo 30 na za komite zabo kandi kindi twavuga ngo kuba batekereje ngo umutwaro ku itorero ni ikintu cyiza cyane mu gihe abandi batekerezaga tubwo ngeze ku buyobozi reka ntangire ntekereze murumuna wanjye ntekereze mwene wacu muhereza akazi musunike ndetse n'utwo turere ntekereza ko twinshi twabaye kreye kugira ngo abenshi babone n'imirimo cyane cyane ko nigeze numva ko iwacu muri ADPR hari nubwo wajyaga kubona ubupastoro utanze nk'ibihumbi nka 400 hari n'abatanze ngo miliyoni 2 hari nabo baziriye noneho barazirya ntibahabwa n'imyanya bari bahawe hari abasabaga ubushumba nigeze numva umupastoro umwe ngo yatanze amafaranga imiliyoni 4 ngo bamuhe ubushumba hanyuma n'ubushumba ntiyabubona arabubura ntabwo byabaye imana ishimwe ko yanawubuze akanicuza wenda kugira ngo azajye mu ijuru aho kugira ngo bamusige ubushumba bw'amafaranga bw'amafaranga ni ukuri nagira ngo mbivuge ndi umushumba simbihagaze ariko burya ngo hari uruntu ngo haba hari iki sinzi uko babivuga ngo hari uruntu sinzi uko bajya babivuga ngo hari uruntu mu kinyarwanda ntibagiwe umugani ariko ndawuzi burya aho abantu bavuga ikintu haba harimo ikibazo
habari n'ikibazo tekereza nawe kugira ngo umuntu atanga amafaranga kugira ngo bamuhe kugira ngo bakwimike kandi muhamagara ubupasteri numuhamagara uhamagarwa n'Imana kugira ngo banyimike babemeza ikimana yakoze ku buzima bwanyu si wo bampamagaye kuba pastor ahubwo n'ukwemeza ikimana niko Paul yabwiye Timoteo aramubwira ngo kwizera kwari muri nyogo ku Lois na nyoko Eunice niko uko kwizera kuri muri wewe ngo rero uzasese imano zirimo waheshejwe no kurambikwa ibiganza donc mu kwizera uko kwizera iyo mpano y'Imana yari murimo bakurambika ibiganza kugira ngo bemeze ikimana yagutoranirije kuzaba cyo kuba umushumba ariko gutanga amafaranga ni ikibazo reka tureke kujya kuri ibyo cyane tugaruke kuri iki kintu cyiza cyane cyo kureba umutwaro w'itorero bagafata ibintu bagafata inzego mirongo itatu n'eshanu bakazihinduramo inzego 9 ndagira ngo iki kiganiro bagishyire live no kuri Facebook yanjye kugira ngo abantu bariho nabo bakibone batange commentaire kuko turagenda tureba ahantu hatandukanye kandi twumva icyo abantu bari kuvuga amajwi nayo bayashyiremo neza abantu bari gukomeza bazamuka umubare w'abareba kuri YouTube turi kubabona murahari turabaruzi nanjye ndi kubabona Imana ibaho umugisha hanyuma rero nari nkomeje ni gusoma impinduka zabaye bisobanuye ngo mu rwego rwo gufasha itorero kugera ku ntego ryaryo intego yaryo nongere nyisubiremo ni intego iri holistic yo mu buryo bwuzuye niko badusobanuriye komite shyashya bavuga ko ikintu cya mbere itorero rikwiriye kumara ni ivuga butumwa no bugingo no kubwiriza ubutumwa bwiza ntago ari kwishimisha ntabwo ari ibindi bintu ahubwo no gukora umurimo w'Imana bakabasha gukorera itorero neza mbese babwiriza ubutumwa bwiza mbere yo gushyira imbere amafaranga mbere yo gushyira imbere ama positioni mbere yo gushyira imbere ibintu byo gukunda ikintu gitandukanye ahubwo bakavuga ngo reka dushyira imbere noneho ivuga butumwa ese urabona kuba bagabanyije ama titre n'ama positioni yatumaga abantu birirwa barwana abantu birirwa bagira gute wowe uri kureba ugasanga bizafasha kugira kuri iyo ntego ndumva jewe ku giti cyanjye icyo nshobora kuvuga kubijyanye na nibi byo kugabanya ama titre cyangwa n'inzego biragabanya nakakavuyo cyane ko kuba abantu barimererwa buryo ikintu abantu bapfa kenshi bajye bavuga mu kinyarwanda ngo basangira ubusa bitana ibisambo biragabanya cyane kuba abantu bashobora kwitana ibisambo ikindi cyakabiri kakavuyo k'abantu benshi nizo zaruswa zabaga muri abantu benshi kumva uwo mwanya agiye gufata bahagakazamo icyo kintu rega turi abantu nubwo turi abashumba ariko turi abantu rero ndumva iki kintu ari cyiza nubwo nakubwiye ngo wenda sinishimye ariko cyangwa ndishimye ariko i decentralisation ya DPR yashimishije gufata inzego 35 ukazihinduramo inzego 9 ikindi bakagenda bafata urwego bakaruha uturere tubiri dutatu ariko hari ikintu kitashimishijemo kimwe gusa ni ikihe ni akarere ka Bugesera akarere ka Bugesera reka mwanditsemo izo ndembo zose uko ari nshya hanyuma abantu badukurikiranye bazumve izo ndembo uko ari nshyashya ururembo rwa Kigali rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere ka Nyarugenge Gasabo na Kicukiro rufite icyicaro kuri ADEPR paruwase ya Nyarugenge ubwo ni ururembo rumwe ururembo rwa Gicumbi rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere ka Gicumbi na Rulindo rufite icyicaro kuri ADEPR paruwase ya Byumba no kuvuga ngo Gicumbi Rulindo ururembo rwa Muhoza rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere rya Musanze Burera na Gakenke rufite icyicaro kuri paruwasi ya Muhoza ururembo rwa Gihundwe rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere ka Nyamasheke Karongi na Rusizi rufite icyicaro kuri ADEPR paruwasi ya Gihundwe ururembo rwa Huye rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere rya Huye Gisagara Nyamagabe na Nyaruguru rufite icyicaro kuri ADEPR paruwase ya Taba ururembo rwa Rubavu rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere rya Rubavu Rutsiro Ngororero na Nyabihu rufite icyicaro kuri ADEPR paruwasi ya Gisenye ururembo rwa Ngoma rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere rya Kirehe Rwamagana Ngoma na Bugesera rufite icyicaro kuri ADEPR paruwasi ya Kibungo ururembo rwa Nyagatare rugizwe n'icyahoze ari itorero ry'akarere rya Nyagatare Gatsibo na Kayonza rufite icyicaro kuri ADEPR paruwase ya Nyagatare
Mururembo rwa Nyabisindo rugizwe n'icyahoze ari itoro ry'akarere rya Kamonyi, Muhanga, Ruhango na Nyanza rufite icyicaro kuri ADPR Paruwase ya Nyabisindo. Ururembo rwa Bugesera ngo rufite iki kibazo? Bugesera nyifite ikibazo. Bugesera bafashe bakajyana Ngoma. Ngoma. Ha? Ariko uziko wende yo bayohereza muri Kigali. Bari kwizana muri Kigali. Ariko ujya yo ninde se? N'umuyobozi ntabwo ari abakristo bajyesha. None se n'ujya kuri transport. None se reka kubaze ubu directement ndumushumba sibyo? Rero niba ururembo igihe umushumba azajya kenera buriya ta ubundi ururembo rwa rufite abayobozi b'akarere ariko abayobozi b'akarere bavuyeho urugero uvuge tuvuge mu karere ka Kicukiro niba ari amaparuwasi 30 abaparuwasiye bose abayobozi abashumba b'amaparuwasi bazamukaga bakajya mu karere ubu rero abashumba bose b'amaparuwasi ya Bugesera bazajya bajya Ngoma. Urumva ko harimo ikibazo rwose mu gihe bari babikoze gutya nge numvaga karere ka Bugesera kare kagomba kuza mu karere ka mu rurembo rwa Kicukiro mu rurembo rwa Kicukiro kubera ko niyo hafi mu rwego rwo korohereza abantu muri izo ngendo zitandukanye. Reka turebe commentaire z'abantu banditse kugeza uyu munsi nibwo tugitangira ikiganiro, hanyuma mu kanya turaza guhamagara umuvugizi wa DPR ariko turabaza duhamagare abaturage bamwe bagire n'icyo bamubaza mbere yuko we tumuhamagara. Turaza kubanza twiyumve abaturage bamwe bahamagara batubwire icyo batekereza, twumve namwe abaturage mutubwire ibitekerezo byanyu. Umwe we yatanze commentaire witwa Dani Nziza, izimpinduka nzije zikenewe kandi umuvugizi yabisobanuye birambuye, icyo nakongeraho no gushyira imbaraga nyinshi mu kwita ku bakene, imfubyi n'abapfakazi. Aha, uyu nguyu waravuga ati impinduka bakoze nibyo, ariko noneho bongere gahunda yo kwita ku bakene, imfubyi n'abapfakazi. Wowe urabivugaho iki ikingiki? Ese itorero rishinzwe kwita ku bakene n'abapfakazi? Ndacyari kureba kuri Facebook yanjye ndabona n'ubu bitarageraho iyo live itari yaza kugira ngo menye commentaire abantu bashyizeho ya Serene Ntarina Nziza. Aha ndayibona abantu barakurikiye. Yego, urabibona gute? Nari mvuze ngo uyu nguyu we yavuze ngo nibite ku mfubyi n'abapfakazi, ni byiza koko impinduka nibyo, ariko nibite ku mfubyi n'abapfakazi. Urabyumva gute wowe? Numva jewe uwo muntu wavuze ibyo bintu ni ba bantu babashaka kujya ku kintu kimwe, ntabwo nemezanya n'igitekerezo yatanze kuko nitoro n'ubundi mushingano zacu tugomba kwita ku mfubyi n'abapfakazi, ariko hagomba kubanza gakemurwa ikibazo cyari gihari. Yego, hey, hagakemurwa ikibazo cyari gihari. Wowe hagomba kubanza gukemurwa ikibazo cyari gihari, ariko imfubyi n'abapfakazi ziri mu nshingano bari abashumba bahari basanzwe mu gihe abashumba batari banezerewe batamerewe neza ntibafashe imfubyi n'abapfakazi, kandi ziranzego ntabwo arizo zikemura imfubyi n'abapfakazi. Hari abandi bashumba n'abashumba b'imidugudu n'abarimu n'abadiakoni bo hasi. Izo ni inzego buriya hari n'ikintu abantu batazi by'itorero, abashumba bakuru ntibashinzwe kwita ku mfubyi n'abapfakazi. Iyo siyo mirimo yabo. Siyo mirimo yabo. Imirimo yabo ni iyi. Itorero rya mbere intumwa ngo zigisha kubera zibaza kureba biriya byose. Ibi turimo tureba nibyo bagomba kureba. Itorero ADPR rifite abakristo bagera muri miliyoni enye b'abanyarwanda. Abakristo miliyoni enye afite n'abandi bantu bagomba kumufasha. Wikindi agomba kwita agomba kureba imiyoborere myiza ya ADPR, akareba ivuga butumwa rizavugwa, akareba ikindi cyerekezo. Hasi hari abandi mu itorero rya mbere abadiakoni niwo murimo yabo. Bari bashinzwe kwita ku bapfakazi, ku mfubyi n'abapfakazi. Donc mu midugudu ya ADPR yo hasi niyigomba kwita ku mfubyi n'abapfakazi. Wowe ukavuga uti ntabwo itorero biri mu nshingano yaryo. Oya, ntabwo ari itorero, ndavuga ubuyobozi. Itorero mu nshingano zacu. Itorero mu nshingano zacu tugomba kwita ku mfubyi n'abapfakazi. Erega nyine biri mu nshingano z'itorero. Itorero. Ariko turimo turavuga ubuyobozi bwa ADPR. Ntabwo turimo tuvuga itorero. Wibuke ejo bundi urumusaba imbabazi waravuze ngo tuzajya tuvuga ADPR ntibazajya bumva ko tuvuze ADPR muri rusange. Turimo turavuga abantu ku giti cyabo.
ubu turimo turavuga Reverend Esaïe muvugizi wa ADEPR wowe ugasanga n'ubuyobozi bwe ntabwo akwiriye kuba oya izo sinshingano ze inshingano ze niza bari yabo hasi nibo bashinzwe kwita ku mfugi n'afakazi twaba turengereye kamema okay yego nacyo reka dukomeze kuri iyi nkuru turebe uko gahunda ziri kugenda hanyuma duhamagare abaturage abo baturage nabo tubahamagare twumve icyo batubwira nari ndimo ndeba commentaire z'abantu badukurikiye ibyo bagiye bandika turaza kubisoma kandi n'umuyobozi wa DPR nawe ndabizi twavuganye ari hafi araza kusubiza bimwe mu bibazo abantu bashobora kubaza so rero duhamagare abantu bamwe ndabanza mpamagare uyu nguyu nagiye ndeba banyandikira bavuga bati muze kumpamagara nange igitekerezo cyanjye hanyuma reka muhamagare nimara kumuhamagara ndagira ngo badukurikiye baze kumva icyo atubwira reka nifashize mikrofone n'umenyereye tumutegereze ko yitaba hanyuma wi muraho neza tujene muraho amakuru yanyu meza ndagira ngo ubwire abakurikiye Impuhwe TV kuri Facebook kuri YouTube uko wakiriye zirampinduka za ADEPR ngira ngo wari wabibonye impinduka zabaye muri ADEPR indembo amaparuwasi byakuweho ariko nkamwe abakristo mwabyakiriye gute murakoze cyane Serena muri rusange abakristo babyakiriye neza kuko ngira ngo byari byifuzwa na benshi aho bavugaga yuko urwego rw'akarere nta kirwa rufasha abakristo kuko byatumaga amaparuwasi atagira ubwigenge ngo abone uko akemura ibibazo byayo yego muri rusange abakristo bari tuganira nabo ku mbuga zitandukanye n'abandi tumaze guhura dutandukanye nishimiye impinduka banavuga yuko iyi komite nyobozi iri mu nzi wacyuho ikomeza mu murongo mwiza wo kugarura itorero mu buzima bwacu rwahozemo uko bizagenda neza ngize ngo ahubwo bavuze ngo bazabongerera igihe nyuma y'inzi bacyuho bavuze ngo itorero rizagenda neza gusa se nta no kubagororera basi none se mene data wewe urebye neza kuri iki gikorwa komite ya Reverend Esaïe yakoze urumva wewe urumva twamwongera akayobora imyaka 5 turimunangiriro ko bisa kose bajya bavuga ngo intangiriro igaragaza neza ishokoragaza neza ibyo by'umuntu ariko uko atangiye neza bigaragara yuko azayobora inyobozi kandi akagera ku kintu cyiza cyane bayimwongereye nta kibazo oya hari na mama yajyaga ambwira ngo amaboko azagukamera uyabona mwiramukanya igihe nari ndi kurambagizwa ya murakoze cyane ariko reka mubaze ikibazo none se turaza kuvugana n'umuvugizi wa ADEPR urumva ari cyo kifuzo wewe wamuha cyangwa ni cyo kibazo wamubaza nyuma y'izimpinduka abashe gukora zikoze ku mitima y'abanyarwanda muri rusange kuko ni ikintu cyiza cyane gukubita inzego hasi eshanu kazikuramo icyenda ni ikintu cyiza urumva ari cyo kifuzo wawe wamuha cyangwa ikibazo ushobora kumubaza ashobora kuzakurikiza ya ikibazo na ikifuzo namuha urusange urabona yuko umuhigo wa mbere arawesheje kuko yabashije kumva ibyifuzo by'abanyetorero yego nagendera kuri uwo murongo akagerageza kumva ibyifuzo by'abanyetorero byanga byakunda itororezo ryagaragara neza okay uzi ko manda zari zibanshije kuva muri 2012 nta na rimwe umukristo yigeze ahabwa umwanya ngo atange ibyifuzo kandi ushobora kubaka harimo benshi cyane bize binararibonye ariko nta n'umwe wigeze uhabwa umwanya ngo ibyifuzo by'itorero ryakubaka icyifuzo rero kuko n'ubundi byagumya gutega amatwi abanyetorero kuko bazamugeza aho gushyika bigatuma wowe urashimira cyane umuyobozi na komite kuko si umuyobozi wenyine ukora ariko nyine ngo zitukwamo nkuru
kuba barumvishije ibitekerezo by'abantu batandukanye. Urakoze cyane Imana guha umugisha, reka twumve n'abandi nabo ibyo bitekerezo batanga. Ndagira ngo dusome izindi commentaire hano abantu banditse kuri YouTube, niho ndi burebe, gusa kuri Facebook ntago njya yo kureba kuko sinareba hose cyarimwe. Uwitwa Kiza Jean de Dieu we yatanze igitekerezo, aravuga ati ikintu kiza cyabaye kiyongera ku byo bakoze no gushyira indembo kuri paruwasi aho umuntu azajya agira access kwa regional, bisobanuye ngo mukirisi usengera kuri uwo mudugudu, usengera nko kuri Muhoza, n'abakeneye regional bizaba byoroshye kwahagera. No waje wenda agemoye azanye ariko amaturo yo ntibakiyajya twara umuntu kibasigaye bayashyira kuri bank, icyo gihe uwo ngo azagira access byoroshye kwa regional. Ni byiza cyane. Turagushimiye Kiza Jean de Dieu ku gitekerezo cyawe. Twishimiye Roni Dasi nawe ati nge ndabashyigikiye pe, ibyo bakoze byari bikenewe. Nawe ndabona avuga ati ibyo bakoze ni bibi n'ibindi, reka turebe. Abana bakiza Thomas Juste, ni byiza kuko wabonaga abayobozi ari benshi ariko umusaruro ukaba muke, ikigaragara byasabaga no gukora akazi bitari umurimo w'Imana. Nukuvuga ngo bo bakoraga akazi katarimo n'umurimo w'Imana, ubwo hari harimo na kwa kundi nyine kurwanira kwimura kugira gute gukuraho uwo mutumvikanye akaba yagira. Rugamba Amane aravuga ariko bene data nendaga kubabaza ibijyanye n'amategeko akakaye ya ADPR, uziko abantu basengeramo ariko mbona amategeko yanyu akakaye pe, muzoroshye. Uyu yatanze igitekerezo muvugizi niba udukurikiye n'abantu muri biro mukurikiye mu TV, yavuze ngo amategeko ya ADPR arakakaye rwose, muzayoroshye, bigaragara ko akakaye. Ha, undiwe witwa Niro Aviation, amajwi yasubiye hasi, ubwo barabireba be kujya bacokoza babirekera ahantu biri, nibumva bigiyemo neza be kongera kujya bakoraho buri kanya amajwi agume ahantu hamwe, si byiza guhindagura. Dani Nziza yongeye ati hari icyo umutumirwa yirengagije, icyatumye kugeza ubu bitagerwaho ni gestion de ressources locale, imisanzu, amaturo, ubufasha ntibwashoboka, nta burenganzira n'umudendezo bitanzwe. No kuvuga ngo ntago hasi mu matorero byemerwa gufasha abakene hatabaye uburenganzira. Icyo kintu reka tucyandike umuvugizi turakimubaza ko habonekagaho ikibazo cy'uko ubufasha butajya bwemerwa, iyo ubufasha ntago bwemerwa iyo hatabaye uburenganzira bwo hejuru. Uraza kumfasha kubaza icyo kibazo? None icyo kintu ko nasanze bavuguruje noneho sanzuriya muntu wabajije ikibazo ngo bazwa kemuri ikibazo cy'imfuge napfakaze yarafite ishingiro. Ya no kuvuga ngo wabajije ikibazo ndagusaba imbabazi. Rero ndaza kukubariza icyo kibazo. Turakibaza kwa muvugizi mukanya imbabazi ataza kuntera mabuye kuko nge nasubije nkurikije ku itorero ryubatse. Yego. Itorero uko ryubatse no kuvuga ngo ubundo umuntu yagombye gufasha abishatse. Awari kandi itorero umushingano ruzaryo rigomba gufasha imfubyi n'abapfakazi n'abatishoboye. Yego. Hanyuma reka dukomeze dukomeze ikiganiro turebe niba hari undi watanze igitekerezo. Reka mpamagare undi muntu umwe w'umunyamategeko mbere yuko mpamagara umuvugizi wa ADPR, nawe agira ikintu atubwira uko yakiriye izi mpinduka. Ni umwa ADPR, ni umunyamategeko, ni umwavoka, turebe uko nawe yakiriye iki gitekerezo hanyuma tusangize uko yabibonye. Undi we yanditse ngo mutubarize ndayizeye muti ese mushumba ntabwo imishahara izongera kuba imbogamizi ngo ishyirwe imbere yivuga butumwa abapastoro bazakora umurimo by'umuhamagaro bitari mu kazi bakora bitari akazi gashingiye ku mihigo. Aha, ese ntago amaturo n'ibindi bizaba imbogamizi? Hanyuma rero imishahara nizaba imbogamizi hanyuma bakajya bakora bashingiye ku iki kibazo nta n'ubwo ndi kucyumva bishingiye ku mihigo ngo bikaba bishingiye ku mihigo bakazakora umurimo by'umuhamagaro bitari akazi gashingiye ku mihigo. Ubwo ngo hari imihigo iri muri ADPR ituma abantu badakora neza. Reka rero tugerageze umuntu umwe hano wundi
duhamagare umunani makumyabiri na rimwe gatandatu umunani kabiri duhamagare hanyuma twumve uyu mukristo nawe ikintu atubwira uko yabyakiriye umunyamategeko ntagara ahuguka wasanga buri ari kuburanisha urubanza nahuguka turaza kumubwira hari ibibazo bya human resource twashakaga kubaza n'amategeko ese abakuwe mu mirimo abo ngabo bo urumva nta bibazo biraza kuvukamo ko bari benshi abenshi bakuwe mu mirimo urumva ko byagombaga ku biraba ikibazo cyo kubasezerera imperekeza n'ibindi bintu byose ese ibyo ngibyo reka tuze kubibaza umuvugizi ariko tubibaza umuvugizi wenda aba ngaba abanyamategeko bashaka kubivuga mu mategeko yabo ariko umuvugizi afite ibyo ari butubwire yaho uvuga ntacyo nagira ukarikiraho ya yitabye wi muraho neza David wari wamaye ibitekerezo byinshi uvuga ko mbikugereza kuri ADEPR ariko nashimye ko njyewe ndaza kuguhamagara ukivugira ugatanga igitekerezo cyawe ubu rero wabasha gutanga igitekerezo cyawe kandi ukavuga cyane kuko ni telefone turi gukoresha ntago turagira mu iterambere nk'irya radio yego yego uri igihondwe aha nyamasheke uri buhinga wowe babahaye ururembo rwa gihundwe wishimye cyane wanezerewe cyane yego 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 wongere volume yingi iri gufata telefone yego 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 Bongera bagasubiza itorero kuba Pentecote cyane ko ryanatangiriye ni gihondwe. Bose tegaragose gwacuga hariya niho kuvuko. Byaje kugicumbi. Ni kugicumbi neza neza. Okay. Undi we yabajije tese icyo nibaza bari mu nzego z'ururembo n'uturere bazasezererwa burundu cyangwa isimburwa riramanuka. Okay. Yeah, sawa bye bye. Bye. Uyu nguyu witwa Dane Nziza ati cyo nibaza abari mu nzego z'ururembo n'uturere bazasezererwa burundu cyangwa isimburwa riramanuka rigere no kuri performance ku rwego rwa paruwasi niba hari abo hejuru bashoboye abo hasi bananiwe. Nitwa Niyigena ndo umukristo wa ADEPR nishimiye impinduka zabaye birashimishije cyane biduhaye icyizere cy'abayobozi twahawe yego ni byiza nibyo mutubarize mutese abapastoro bazakora ivugabutumwa rishingiye ku muhamagaro cyangwa bazakora ivugabutumwa bashaka umushahara gusa azabasha guca
birashoboka ko umuvugizi ashobora kuba wenda hari adukurikirana bi ashobora kuba dukurikirana wenda yego mukanya giye kuvuga rwose ariko je numva wenda hari nari ngiye gutanga igitekerezo ko numva abantu benshi babaje ibibazo muhamagaye umuvugizi none yakatubwira ibyo atekereza yego akatugezaho yigahunda kayemeza ariko yarangiza nibibazo mukabisoma mu bimubariza kagenda bisubiza aha reka bari ko tubikorera ngo budget y'imihigo y'amaturo ibangamira kubwiriza bikaba gutumwa amafaranga reka duhamagare umuvugizi wa DPR twumve icyo atubwira agira icyo atubwira kuri izi gahunda hari ibibazo bitatu nari namuhaye ndongera mbisubiremo hanyuma tumohe n'ibindi bibazo abantu bagiye babaza Hello Mwiriwe neza nitwa Serene ndo umunyamakuru wa Kwimpuhwe TV twari turi mu kiganiro Kwimpuhwe TV turi gukora ubusesenguzi ku mpinduka mwakoze muri ADPR twagira ngo tubabaze ibibazo bikeya kuri icyo kiganiro turiho tuze kubaha n'ibindi bibazo abantu bagiye batanga yego muraza kumfasha mwongerejwe kuko nyine ni turajya muri technology ihambaye cyane ni telefone turi gukoresha yego murakoze cyane umuvugizi sinzi niba mwabanza kwibwira abo turi kuvugana abadukurikiye bakaba babasha kubamenya ese turi kuvugana nande murakoze cyane ndi pasteur isayinda yiseye yego umuvugizi w'itabo rya Panicote mu Rwanda ADPR yoboye komite nzibacyuho yego murakoze cyane kandi tubanje kubashimira rwose ko mwafashe umwanya wanyu kugira ngo mukurikire ikiganiro cyacu mutange n'ibitekerezo ku bakristo ba ADPR benshi bakurikirana Impuhwe TV reka mbanze mbaze ibibazo byanjye rero nanjye mfite ndashaka kubaza ese ko mwakoze impinduka twakurikiranye ikiganiro mwatanze kuri YouTube ya ADPR Rwanda cyari kiri live ariko nibajije ingaruka bizagira kuba mwakuye mu myanya mwiteguye guhangana nazo gute kimwe iyo tekiri impinduka birumvikana ureba ibintu bibiri ureba itorero muri rusange mbega bibaza bivuze iki kwitorero se n'impinduka turi gukora yego kuri misiyo y'itorero mu gihe cya n'igihe kirambye ariko biragoye kugira impinduka ukora zitagira ingaruka n'imwe ku muntu wari wese yego kimwe ni uko nyine tubiganiraho na n'abo bireba kugira ngo dufatikanye mu rwego rw'ubugendo biba bikeneye guherekeza abantu mu buryo bwa gishumba ikindi itorero ni kigali itorero n'umubyeyi haba hakiri andi mahirwe y'indi mirimo itandukanye mu buryo butandukanye ikindi hari niba bigenwa n'amategeko byose ni ibintu mugenda murebaho muganira ikindi kandi tunizera Imana muri byose ko ubuzima bw'abantu ntabwo Imana iba yabushyize mu kiganza cy'umurimo runaka ko Imana ivuga n'indi miryango myinshi mu buryo butandukanye igikomeye ni uko n'abo dusezeye tuba tubakunze byiza dukomeza gufatikanya mu rwo rugendo kugira ngo gishoboka cyose tukabafasha nk'itorero tugende tugikora tugende tukibafasha kandi tuzi neza yuko iyo wakoze ikintu kigamije ufite umugambi mwiza w'ibyiza Imana niga bashyigikira kugira ngo na ba bandi nicyakabaye ingaruka Imana kiza n'umuryango w'umugisha iyo dukomeza kwifuza ibyiza muri izi mpinduka zose reka nongere mbazi ibyo ari byo byose urumva abantu mwakuye mu mirimo harimo abaregionari bahembwaga muri za miliyoni imwe na magana simbizi niko numva agiye imishahara y'abapasitoro ntago nyizi bo muri ADPR hari abo turere bahembwaga muri za magana inani cyangwa magana arindwi ntago nzi uko angana
ayo mafaranga imiryango yabo harabari bari mutse cyane yuko iryo torero hakunda kubamo politiki yuko umuntu bamuvana none bakamujyana rubengera undi bakamujyana hariya ese murumva mwiteguye gufasha gute kugira ngo atazavuka ingorane mu byukuri zimeze nka zaba basaza bigeze bashyirwa nanone mo muzabo kuri ugasanga bahora mu barega muri presidence muri Minaroke n'ahantu hatandukanye icyambere cyiza kandi gikomeye kwitabwaho kuri wa impamvu y'ibyo kose yego icyo gendereye cyugamije noneho n'uburyo ufatikanya n'aba bantu mugirwa ngendo rero ibyo byose urumva bizagenda ni ikiganiro dukomeza kugirana nabo nk'uko nyine igihe cyose iyo hari umukoresha yari afite umukozi iyo habaye impamvu ituma umusezerera hari ibiganiro mugenda mukigana kugira ngo ibishoboka byose mubifatikanye natwe nk'uko nabivuze rero ni abantu bacu n'abanyitorero turabakunda turabifuriza ibyiza ni uko nyine twasanze ko icyemezo twafashe kiri ngombwa bitewe n'itorero bitewe no kureba ejo hazaza h'itorero ariko igishoboka cyose tuzagifatikanya ntabwo navuga ngo uyu tuzamukorera iki kuko wumva ni ikiganiro gishingira ku muntu wese ibyo yari yemerewe ibyo yakoraga rero icyo dufite ku mutima ni ukubaherekeza mu buryo bushoboka bwose nk'itorero nk'abashumba kandi baracyari abantu bacu baracyari mu itorero baracyari mu biganza byiza bya Kristo rero ibyo byose turabizirikana tubiha agaciro igishoboka cyose tuzagikora yego murakoze cyane reka dukomeze noneho tubabaze n'ibindi bibazo sinza akanya mufite wenda uko kangana niba tutari kubabangamira hari ibibazo benshi bagiye bandika umwe we yavuze ati turifuza yuko hakurwaho ikintu cy'abarimo n'amaparuwasi menshi structure y'abarimo abarimo ngo bateye ikibazo ni benshi cyane muri structure amaparuwasi nayo ngo ni menshi cyane akavuga ati bikwiye kugabanywa ese ibyo muri kubitekerezaho iki nk'uko twabitangaje umunsi w'ejo icyo twakoze ni intambwe ya mbere cyangwa n'icyiciro cya mbere cyo kureba ibyahinduka ariko hari n'ibindi tugomba tugisesengura binashingiye ni mu bitekerezo abantu bagiye batanga hari ukwibaza ngo ese paruwasi ikwiye kubikora iki ikwiye kuba ingana gute ikwiye kuba iri mu izihe minisiteri ikwiye kuba iyobowe gute ni ibiki ikwiye kuba iha abantu ikwiye kugira abakozi bakora ibiki bangana gute bikajya ku mudugudu kwibaza ngo ese kuko umudugudu n'abakristo bahurira niho serivisi zose cyangwa se ibyo bahabwa byose biherezwa mu mudugudu mu byo twibaza cyane muri izi mpinduka ni ukwibaza ngo ariko niki abantu bakeneye ku itorero kubera ko dutekereza icyo itorero ikeneye ku bantu rero muri urwo rugendo niho twibaza hakenewe abahe bakozi bakora ibiki ubu ngubu ntabwo twavuga ngo abarimu abapasitori mubabungana gutya iryo sesengura ni ryo rizatugaragariza paruwasi zikwiye kuba zimeze gute zingana gute bamwe bumva bavuga ngo zimwe ntizihuzwe turacyabisesengura turebe bivuze iki abatara abakozi benshi ku midugudu turi kubireba twe ku mudugudu bakwiye kuba abakozi bangahe bakora iki bakwiye kuba bafite izihe nshingano ibyo rero tuvuga ni uko mu kindi cyiciro cy'amavugurura ibyo nabyo tuzabitekerezaho tuzabikoraho isesengura tuzakora dushimira abakomeje kuduha ibitekerezo nk'ibyo batwereka aho babona hari ikibazo natwe turabisesengura kugira ngo turebe mu by'ukuri n'iki gikenewe cyafasha itorero kurushaho kwiyubaka none mu gihe kiri imbere iyo biranagera no ku bigo bikuru by'itorero kuko tugiramo departement zitandukanye hari gusesengura twibaza ati ariko ni ibiki bikorerwa hano bifite bihuriye n'abakristo ni ibiki bikeneye kuhaguma ni ibiki bitari ngombwa ni ibiki byavugururwa icyo nabwira abantu ni uko icyo twatangaje ni intambwe ya mbere ariko urugendo rwo kwibaza ngo ni ibiki bikenewe kwitabwaho mu itorero turacyabikomeje tubashimira inama baduha ibitekerezo batanga uburyo bakomeje gusenga itorero natwe kudusengera kugira ngo
urugendo rwo gutekereza ADEPR mu gihe kiri imbere ushobora kugenda neza. Hari undi muntu umwe wabajije ikibazo ngo budget y'imihigo y'amaturo ibangamira kubwiriza bikaba gutumwa amafaranga cyangwa hindurwa bikaba umuhigo wo gushaka abakizwa umudugudu uje ushaka abakijijwe 10 ku kwezi aho kuba amafaranga runaka ku kwezi. Mwebwe ira structure yari sanzweho turabizi ko amateraniro arangiza bajya kuri reportinga messages mbese zigomba kurara zibageze waho ngaho mwiteguye kubyitwaramo gute bizaguma uko biri cyangwa se nkuko mbona mwanditse kuri iyi bana iba mu biro byanyu ngo transformation holistic transformation of as many people lives nta mafaranga mwanditsemo as possible by gospel of Jesus Christ to reach the fullness of life spiritually physically psychologically and physically ndabona ari byo mwashyize muri biro yanyu nibyo bibaranga nk'abayobozi eze ntago amafaranga muraza kujya muyabaza ubundi bwo icyo navuze nuko bigikene kwitabwaho cyambere no kwibaza ngo niki itoro imaze aho imaze muri community imaze mu bakristo imaze mu bagigana niki bakeneye ni zangishwa kineye guhabwa ni ya miryango ikeneye kubakwa ni za mpinduka zuzuye rero icyambere cyo gutekerezaho si cy'abakristo bahitorero bahitorero ahubwo icyambere cyo kwibaza ni icyitorero cy'abakristo rero niho izi mpinduka ziganisha ahubwo noneho izo abakristo batanga kuko gutanga gutura bikwiye kuba ari ubundi buryo bwo kuramya Imana bwo gushima bwo guhimbaza rero ikigana ni ukugira ngo na bya bindi umukristo akora kuko mu kintu twakunze mu itorero ryacu ni icyo kintu cyo kwigira iyo ownership yo kumva ko abanyetorero ari iryabo ari bikorwa babifitemo uruhare ariko ntabwo umukristo ari umucakara w'urusengero mbega ntabwo ari umuntu Imana yazanye kugira ngo aze gukora aho bwaje kugira ngo ahahindukire ahakurire ahagukire ahubwo uko agenda akora nabyo bimutere kumva afite amashimwe yatuma atanga n'ubutunzi bwe ku bw'icyubahiro cy'Imana rero ikigambiriwe nicyo ntabwo kimwe gikubaho ikindi ariko ikibazo ubusanzwe kimwe cyavuyeho agasigara ikindi rero hari igihe bitewe n'umutwaro w'iby'itorero baba ukeneye bijyanye n'abantu benshi bari gutandaho bishobora kugera aho ngaho abantu bareba igihe cyose ko amafaranga yabuze kubona nicyo kibahangayikishije ariko nk'ubu bugenzi bw'impinduka niho tugana aho itorero rishyira imbaraga kureba icyo riha abantu niba bugubye ubwo burimo itorero kwibaza ngo rwigishwa ibiki rwigishwa gute ruberwa gute niba ari abana bigishirizwahe bigishwa n'abandi bigishwa ibiki bakora gute niba ari amashuri ahari ni gute ibigo by'amashuri dufite bitanga ubumenyi bwiza ni gute abanyeshuri bagiye kubyigamo banahurira na kristo aho hantu ni gute ibigo nderabuzima dufite ni gute abakristo batuye ahantu haba ubuhinzi itorero bufasha gukora ubuhinzi bwiza ni gute abagiye kubaka ingo bategurwa muri ya miryango ni gute bari mu miryango bakomeza kurerwa kugira ngo bagire umuryango mwiza ni gute abantu bigishwa n'Imana ni gute abantu bakwiye gutozwa gusenga n'indangagaciro za gikristo ibyo rero niho twifuza ko abantu tutorigana aho ibikorwa byose biganishe kuzana za mpinduka zuye mu bakristo uko gukura ku bakristo n'ubwo buzima bw'abakristo akaba ari byo bituma n'ufite icyo akoze atanze ubutunzi bwe yumva ari umurimo wo guhimbaza wo gushima Imana. Murakoze cyane. Kuri aho ngaho ndaza kongera mbaza ikibazo kimwe. Hari ahantu ukuntu usanga mu midugudu dutura amaturo yose akaba aragiye rimwe na rimwe twajya no kurepeta tukabura amafaranga agura umuriro ugasanga abantu bari kwisakasaka ariko nkurikije ibyo muvuze ko umukristo atari umucakara w'itorero ko ahubwo ari umuntu ukwiriye kuza mu itorero akaruhuka ngira ngo aho ngaho wenda biraganisha gukemura n'ibyo bibazo by'uko amaturo yose azamuka akava ku midugudu akagenda kandi midugudu ariyo iba yayatanze ndizera ko naho muzashyira imbaraga na aho tuzashyira imbaraga nabivuze umudugudu umukristo ntabwo kuba ari mu itorero bikwiye kuba ari umutwaro ahubwo bikwiye kumva ari umugisha n'icyo atanga akaba agitanga yumva yishimye anezerewe k'ubwami bw'Imana no ku murimo w'Imana rero ibyo bitekerezo n'ibyo bibazo turabizi natwe umudugudu twayibayemo tugenda tubibona
na niyo mpamvu impinduka zose aho ziganisha ni icyo kijyanye no kuvuga ngo ni gute duha imbaraga ikorwa ku mudugudu kuko niho ubuzima bw'abakristo buregerwa niho buri. Okay, murakoze cyane. Icyo kintu giteye giteye impungenge hano hafi hari umupasiteri dukorana wenda kubaza ikibazo. Giteye impungenge hari igihe cyagezeho umuntu yajya gusenga afite inoti ya bitanu akayivunjisha kugira ngo aze kubona uko atanga amafaranga ahantu hatandukanye. Ya reka tubaze ikindi kibazo. Ntabwo ari ikibazo, nuko ari ikibazo cyari cyabajijwe nyakubahwa muvugizi. Bari bakibajije hano bavuga ko mu itorero hari harimo ikibazo mu midugudu, ngo umudugudu kugira ngo ufashe abatishoboye n'imfubyi wabanzaga gutegereza uburenganzira buvuye ku rwego rw'igihugu, niko byari byabajijwe. Rero bari babanje kukibaza bwa mbere ngo bishimire impinduka zabaye, ariko baravuga ngo izo mpinduka ngo niyabaze akemura ikibazo cya cy'imfubyi. Tubasubiza ko ibyari ibibazo by'imidugudu, noneho waza kubazwa ikibazo ko bavuga ko icyo kibazo batemerewe kubikora batabanje kujya ku rwego rw'igihugu. Twagira ngo tumenye ni ukuri koko, kugira ngo umudugudu ufashe imfubyi n'abapfakazi bari kumwe nabo. Reka mvuge urugero, umudugudu wa paruwasi ya Karengera ushaka gufasha imfubyi n'abatishoboye bari kumwe babanza gusaba uburenganzira ku rwego rw'igihugu rwa DPR. Ese niba ariko bisanzwe murumva izi mpinduka nziza tubashimira uyu munsi, muteganya gukora iki kugira ngo ibyo bintu bizagende neza, umudugudu uzajya ukora inshingano zawo zo gufasha abatishoboye nk'uko bivugwa muri teoloji? Bivugwa ko community church igomba gufasha abantu bari hafi, ego rivuga butumwa ndetse no n'imibereho myiza y'abaturage batarinze gutegereza ubuyobozi bwo hejuru. Mwabivuga wiki? Yakoze ngirango wacubashije sinzi umudugudu uwuhe, ariko siko gahunda icyo yari imeze ko mu mudugudu kugira ngo bafashe urupfubyi, bafashe abapfakazi, bafashe abakene, kubanza gusaba uburenganzira ibikorwa by'itorero. Siko bimeze, uburyo imidugudu yacu yubatse ifite za nyobozi, igira abadiyakoni, kandi mu byo bakora harimo n'ikintu cyo kwita ku bakristo bafite ibibazo, hari abakeneye gufashwa mu buryo bw'umwuka, mu buryo busanzwe bw'imibereho yabo. Rero ibyo ni ibintu bikorwa, kandi dushimira abakristo bacu ko bakora iyo mirimo myiza yo gufatanya, yo gusigura bagenzi babo. Isoko kwa abantu ndetse ni gahunda zitegurwa ku rwego rw'igihugu zigamije gufasha abatishoboye, izo ngizo nizo zibasha gucishwa muri uwo murongo. Ariko umunsi ku wundi ari umukristo ku giti cye akangura igitekerezo cyo gufasha abatishoboye ari imidugudu aho abantu bari, bakaba gufasha abantu batishoboye, murabizi ko batangirwa za mituweli biciye mu midugudu. Rero ibikorwa byo gufashanya, byo gusurana, byo gutabarana, byo kwita ku bababaye korwa cyane isi yose, itorero aho ni abakristo bari. Kandi icyo dushimira abakristo ba DPR ni cyo kintu, uyu muco n'uyu muhamagaro n'urukundo bagira rwo gukunda itorero, rwo gukunda imirimo bakora, iyo bakorera aho bari, ari nacyo twakomeje gushimira Imana ko itorero rya DPR Imana yarihaye imbaraga hasi mu mudugudu muri kominote. Turabishimira Imana kandi turakomeza no gushimira abakristo kubwo umutima bagira gufashanya no gukora ibikorwa byo gukunda aho bari. Ya murakoze cyane. Reka bimwe mu bitekerezo abantu baduhaye tubibabwire. Hari uwitwa Nziza yavuze ati izi mpinduka zije zikenewe kandi umuvugizi yabisobanuye birambuye. Icyo nakongeraho ni ugushyira imbaraga nyinshi mu kwita ku bakene n'imfubyi n'abapfakazi. Undi we aravuga ati ikintu cyiza cyabaye kiyongera ku byo mwakoze no gushyira indembo kuri paruwasi aho umuntu azajya agira access kwa regionale. Undi aravuga ati njye ndabashyigikiye pe, ibyo bakoze byari bikenewe. Undi aravuga ati ni byiza kuko wabonaga abayobozi ari benshi ariko umusaruro ukaba muke, ikigaragara byasaga no gukora akazi katari bitari umurimo w'Imana. Hanyuma undi aravuga ati nitwa Francois, ndashimira ubuyobozi bw'itorero ryacu ku mpinduka nziza bakoze zari zikenewe cyane. Igikurikiye no guha paruwasi ubwigenge kandi akazi kagahabwa abashoboye kandi bize. Iki ngiki ndatekereza ko nimugoroba mwakivuzeho ko hari n'imyanya bazapiganwa ku rurembo, usibye regionali wenyine uzahabwa akazi. Aha undi we yabuze ati ariko bene data nendaga kubabaza ibijyanye n'amategeko akakaye
ya DPR uziko abantu basengeramo ariko mbona amategeko yanyu akakaye pe muzoroshye hano nange reka mbarizeho ikibazo kimwe hanyuma tubarekure mujye mu kazi kanyu dukomeze ikiganiro cyacu reka mbaze ikibazo kimwe hariho ibintu bijyanye n'imyizerere amajipo amameshi abapastoro kuba abagore n'ibindi bintu byinshi ADPR itemera ese noneho umpastor turi kumwe na rimaranseka biro yanyu yabi bitekereza wiki birimo restructure muri gutekereza ubu ngubu muri ibingibi cyangwa se ni restructure zindi ariko zidakora ku myizerere murakoze cyane mu byo dutekereza ntabwo dutekereza guhindura imyizerere imyizerere yitoreho rero icyo ko bitekerezwa tukabyakira mu buryo butandukanye tukabisesengura tukibaza tukumva impamvu yabyo nk'uko navuze nta bintu byose bizasubirizwa igihe kimwe biri mu byiciro byo kubitekereza no kubisesengura ntabwo navuga ngo iki kizakorwa n'ikindi kizakorwa uyu mwanya cyokora hari ibiri isesha ibintu bidakorwaho hari ugiye ku myizere ntabwo imyizere twayikoraho ntabwo aribyo tutahindura biri ikintu twabwira abantu nuko ikibazo ni byiza kumenya ikibazo gihari ni ikihe kugira ngo udakemura ikitari ikibazo yego murabyumvishije rero abari bafite icyifuzo cy'uko abapastoro b'abagore iby'imisatsi n'ibiki byose imyizerere ntago biri mu byo byenda gukorwaho muri ino minsi reka rero dushimire umuyobozi wacu murakoze cyane sinzi niba hari ikindi mwabwira abakristo ba DPR bashobora kuba badukurikiye cyangwa se bazareba ubutumwa yaba yageneye abakristo ba DPR muri rusange ya butugenera kubera ko ubu twari twamubajije ibibazo ariko nyakuba muvugizi mwatugenera ubutumwa kugira ngo aba bakurikiye benshi ndetse n'abakristo batari aba ADPR gusa ADPR niryo shingiro ryacu ry'abakristo mu Rwanda niryo torero rya gikristo cyangwa se rya gipantekote andi matorero yose avukaho bakeneye kumva ubutumwa bwanyu nyirizina uyu munsi ubutumwa naha abanyetoro rya Pantekote mu Rwanda ndetse n'andi matorero ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange icya mbere ni icyo kubifuriza noheli nziza n'umwaka mushya mu 2021 kandi tunashimira Imana yabanye natwe uyu mwaka uba umwaka utoroshye bitewe n'icyorezo cyaje muri uyu mwaka bamwe ibyo bakoraga birahagarara akazi kahagarara ahantu hose by'ubukungu ariko tubashimira Imana ko muri ibyo byose Imana yakomeje kubana natwe ikarinda igihugu cyacu tunashimira cyane tunasabira umugisha ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwagiye budufasha gushyiraho umurongo ngenderwaho kugira ngo abantu birinde rero ubutumwa natanga uyu munsi tugana mu minsi mikuru kuko abantu mu minsi mikuru bose bumva bashaka guterana nuko kugira ngo nubwo dufite umugisha wo kugira amateraniro ariko ni byiza kuzirikana ko icyorezo gihari kugira ngo ibikorwa byose bizakorwa harimo kwirinda ikindi ni icyo kubwira abantu ko hari ibyiringiro mu Mana hari ibintu bitandukanye abantu bakomeje umwaka cyangwa ibyo bashaka kugira bikanga ariko ibyiza biri imbere tuba bifuza ibyiza twifuza umugisha mu mwaka 2021 uzabe umwaka w'ibyiza umwaka wo kubona Imana no kugenderwa n'Imana kandi namwe kubw'umurimo mukora Imana ikomeze kubaha umugisha yego murakoze cyane namwe noheli nziza n'umwaka mushya muhire murakoze yego murakoze cyane abari badukurikiye mwumvishije ibisubizo umuvugizi wa DPR aduhaye pasiteri hano uhagarariye abadukurikiye uyu muvugizi umubonye ute buriya nubwo ntari kukumva ndumva ishobora kuba ifunze yego ndumva ibitekerezo umuvugizi ndetse n'ubutumwa bukomeye aduhaye ni ubutumwa bwiza kandi asubije neza hari ikintu yasubije gitangaje wabonye ubaza ku kintu cy'imyizerere ubona ndasetse nari nzi ko atashobora kuza hariya kutubwira ko ikibazo cy'imyizerere kigomba guhindurwa kuko ntabwo ari ikibazo cyubakiye ku buyobozi buhinduka iriya ni doctrine ntekereza ko n'umuyobozi uzajya ukoraho muri ADPR azaba ashaka kwikoraho yego iriya ni doctrine ya eglise kugira ngo uhinduke
birasaba ADPR yo mu Rwanda na ADPR yo kwisi yose ADPR ba mu Rwanda gusa ADPR ntabwo mu Rwanda buriya iri ni ishamye rya ADPR ya Suède Suède kabisa Suède ni bambara maherena barayambara ariko buriya kugira ngo bemeze iryo tegeko mu Rwanda hari ikintu byabashe kujya mu myizerere y'itorero biriya na urabizi bya Suède ibyo tureke kuko bo baje kutwambika ibintu batambara nabo ndabizi ndabizi ko abibajije kubera impamvu ariko icyo shimira twarimo tuvuga ku kubijyanye cyane cyane n'ibitekerezo gendagira ngo uyu mushumba mushimire cyane kuba atakoze ku kintu kijyanye n'imyizerere igikenewe uyu munsi muri ADPR ntabwo ari imyizerere yego ntabwo ari kijyanye n'imyizerere ahubwo harimo ibindi bibazo byinshi bigomba gukemuka kandi aribyo yitayeho rero numva ibitekerezo atanze rwose ngewe binyuza umutima wanje ahubwo icyo navuga nuko mubyo hari ibibazo byinshi abaturage bagiye babaza ahubwo nuko yakomeza kuzana kariya nakantu gatoya yego hari n'ikindi yavuze bagomba gukurikiza amategeko kandi no kwita kuri bariya bantu bari mu nzego z'ubuyobozi kuko ni inzego zashizweho batoranya abantu babashyiraho none uyu munsi wa none urwego rugiyeho rubakuyeho ntibakuweho n'ibyaha bakoze ahubwo bakuweho nuko habaye restriction habaye guhindura inzego rero nagira ngo ibyo bintu bibiri babyiteho ibijyanye n'amategeko n'ibijyanye no kwita kuri bariya bana panagwa ngo nibo bari basanzwe bayobora ahubwo nabo ingo zabo nabugabo bakazakomeza ikindi navuga nuko nubundi yakomeza guhindura byinshi kugira ngo akomeje gutya akazayobora na manda ebyiri zizakurikira yego rwose akayobora n'imyaka n'icumi ubundi kera ntago bagiraga manda ahubwo ngira ngo amakosa yagiye aboneka mu menshi kuryana kwandikirana amabaruwa ko byinshi cyane nibyo byatumaga leta ibakuraho ariko abakora neza nibaza ko batigeze bavaho oya ntabwo bagomba kuvaho niyavuyeho buriya hari amategeko amugendera gukomeza kuba umujyanama w'itoro no gukora izindi nshingano yes niko yanavuze yavuze ngo aba bavuyeho itoro ni rigari rifite imirimo myinshi abavuyeho ntibasohowe mu itorero ahubwo bazahabwa izindi nshingano mu itorero uwitwa Nyabyenda Jean Paul ati ikindi mwiga ukuntu urusengero haba aho kumvira ubutumwa bwiza haba mu ndirimbo no mwivuga butumwa tubona harabaye nko muri boate hari nubwo uhagera wareba bamwe ku ruhimbi ukibaza niba ari abakristo iyo sura bivuga iki ngira ngo ni cya kintu twajyanye biriya ni ibintu byose abantu babona mu rusengero hagomba kuba ahantu abantu bumvira agakiza bumvira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo yego ntabwo ari muri boate hari ahantu ugera abantu bakabyina ukajya wibaza icyo barimo gukora Pawulo yaravuze ngo muzacyaha abantu bose ngo ariko cyane cyane abica gahunda yego donc niba ari igihe cyo kuririmba niba aririmbe niba ari igihe cyo gusenga nibasenge niba ari igihe cyo kubwiriza ubutumwa bwiza nibabwiriza ubutumwa bwiza ndumva iyo aricyo yashatse kuvuga umuntu waje kumva ijambo ry'imana yumva ijambo ry'imana yego umuntu ushaka kumva ubutumwa buvuye mu ndirimbo yumva ubutumwa buvuye mu ndirimbo icyo nicyo uyu muntu yashatse kuvuga undi we yavuze ati nasaba ko gahunda zo kwita ku rubyiruko zashyirwamo imbaraga bakitabwaho byihariye haba mu mwuka ndetse no mu buzima ibyo ntibisanzwe bari kudukurikira hanyuma undi ati bidushimiye ibitekerezo byiza umuvugizi atugejejeho imana ikomeze kumuha ubwenge n'abo bafatanije kandi impinduka n'imirimo y'ubutwari bikomeze bibarange ndabona nta yindi komantere wenda ntarasoma undi we yavuze ati imana imuha umugisha ni ukuri imana imuha umugisha reka rero mpamagara uyu munyamategeko tuze kwegereza no ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kuri ADPR dushimira n'abantu bakomeje kubana natwe no gutanga n'ibitekerezo ndetse n'abazakireba nyuma twumve uyu munyamategeko icyo abivugaho niba yahugutse agira icyo atubwira kuri iki kiganiro ese we abibona gute nk'umunyamategeko mbese muraho neza Elize mwiriwe neza alo yeweho nifuje ko ugira ikintu utangariza abantu bakurikiye Imwe TV nk'umunyamategeko nk'umwavoka
ariko ngira ngo wabanza ukabibwira. Nitwa Ndikumana Elize, nkaba ndi umwavoka mbarizwa mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda. Yego. Ukorera hehe, biro yawe iba hehe kugira ngo n'abantu bamenye aho bazagushakira? Biro yanjye niba i Rusizi, yindi kaba hano Kigali Nyamirambo. Okay, murakoze cyane. Ubwo abakeneye kugana abanyamategeko nabo bakugana wenda ahari. Yego. Hanyuma nagiraga ngo mubaze, urabona ibi bintu ADEPR yakoze basezerera abantu hafi cyane benshi benshi na urumwe ADEPR cyangwa se simbizi idini ryawe ntago ndizi, icyo nzi nuko nzi kuri umwavoka bakuraho inzego. Ese mu rwego rw'amategeko nta kintu bishe? Bo, ni ukuvuga ngo kuba urwego cyangwa se itorero ryakuraho urwego runaka mu rwego kugira ngo babe bagira impinduka runaka bashobora gukora zigamije guteza imbere itorero, nta kosa ubwabyo kuba bakura bahindura inzego, nta kosa ubwabyo byaba birimo. Yego. Mu rwego rw'amategeko nta kintu bishe? Mu rwego rw'amategeko nta kosa ryaba ribirimo, kuko cyane cyane yuko ibigo nka biriya cyangwa se cyane cyane amatorero abashobora kuba yagira impinduka akora, ahubwo icyaza kuba ikibazo ni nk'abakozi bazagirwaho ingaruka n'izo mpinduka ziba zabayeho mu itorero. Yego. Yego. Bagirwaho ingaruka gute? Ndagira ngo use no kangura, buriya hari abantu bahagaritswe ariko bashobora kuba batazi uburenganzira bwabo bwabangamira. Ni ukuvuga ngo iyo habayeho nko impinduka nka ziriya, murabona ko bakwiyeho indembo urwego rw'ururembo rwawe rusanzwe ruriho, ndetse bakagerageza gushyiraho urundi rwego rushyashya ruhinduye n'uburyo rugendanye n'uburyo bo bifuzaga kubikoramo. Icyo gihe rero byange bikunde haba hariho abakozi baba abapasiteri cyangwa se abakozi basanzwe bari basanzwe bakora muri izo nzego baba bagiye kubura akazi. Yego. Wenda nko ku ruhande rw'abapasiteri, wenda badasanzwe bafite wenda amasezerano y'akazi mu hamwe n'itorero, icyo gihe ho wenda ndatekereza ko mu rwego rw'amategeko nta kintu abo ngabo nabavugaho cyane, kubera ko n'ubundi baba bameze nk'aho ari abakorera bushake. Ariko mu gihe baba bari basanzwe bafite amasezerano runaka y'akazi y'ibihembo bashobora kubona, batangirwa amakese sosiyale, imisoro n'ibindi, icyo gihe mu rwego rw'amategeko itorero hari ibyo rigomba kubahiriza kugira ngo rushobore gusesa ayo masezerano. Noneho rero no ku bandi bakozi basanzwe nabo basanzwe bafite amasezerano ariko bakoraga kuri urwo rwego, ni ukuvuga ngo nabo kuba basesa amasezerano bakaba babuze akazi, birumvikana yuko mu rwego rw'amategeko hari icyo amasezerano yabo y'akazi aba amaze guhungabana cyangwa se abasheshwe mu buryo wenda aka kanya ntago twari twashobora kuba kwenda twavugana n'itorero ngo tumenye ngo ese impamvu yatumye bahindura iriya miyoborere ni impamvu z'ubukungu cyangwa se ni impamvu gusa zisanzwe zo guhindura uburyo bw'imiyoborere. Bibaye ari uburyo bw'ubukungu, kuvuga ngo itorero ntabwo yari gifite ubushobozi bwo gushobora guhemba bariya abakozi, icyo gihe hari imperekeza bagenera bariya abakozi bakoraga kuri urwo rwego. Ariko kandi noneho bibaye ari mu rwego rwo kugira ngo bahindure imiyoborere mu buryo busanzwe, birumvikana yuko bari abakozi wakenera kuba yakurikirana uburenganzira bwe, itorero rishobora kuba ryacibwa indishyi zo kuba zaseshe amasezerano mu buryo no mu nzira binyuranyije n'amategeko. Ako kantu gasubiremo, ngwiyo ari uguhindura iki? Ngo ari uguhindura donko tuvuye bahinduye mu rwego rwa restructure, ariko ntibahinduye mu rwego rw'uko itorero ryabuze amafaranga, aho icyo gihe ngo ngenda gute? Icyo gihe gusesa amasezerano biba bibijemo ikibazo, kuko byange bikunde baba bagiye gusesa amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Icyo gihe rero abakozi bakoraga kwa ruya rwego bahabwa indishyi zo gusesa amasezerano mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko. Yego. Aramutse ari umukozi noneho usesha amasezerano y'ikigo runaka akavuga ati jyewe ndayasheshe, wenda wari ufite kontra iri determine, hanyuma igihe kikagira ukavuga ati jyewe ndayisheshe,
nukuvuga ngo iriya tegeko ry'umurimo ntago rireba umukoresha gusa rireba n'abakozi nukuvuga ngo n'umukozi nawe waba ushatse gusesa amasezerano igihe cyayo kitararangira kandi akabikora mu mpamvu zitakurikije amategeko nawe abasha gutanga indishyi ziteganywa n'amategeko ubwizo ndishyi nibwo uko kizabazimaze gute nukuvuga ngo kuri ubu ngubu itegeko dufite iyo habonetse kuba bashesha amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko hejuru y'ibindi bisabwa ushobora kuba wagenera umukozi cyangwa se umukoresha ubugomba gutanga indishyi zo gusesa amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko zibarwa nk'inshuro kuva ku nshuro eshatu z'umushahara kugera ku nshuro esheshatu z'umushahara uwo mukozi yahembwaga bitabujijeho n'izindi ndishyi ushobora kubaza watanga z'ikindi gihombo umukozi cyangwa umukoresha yagaragaza ku gusesa amasezerano byaba byamuteye ubwo umukoresha nawe yasaba indishyi z'akazi ke kapfuye n'ibyo byari kumwungura se cyangwa yego rwose nawe arabyemerewe mu gihe uko gusesa amasezerano kwabaye mu buryo bunyuranyije n'amategeko byange bikunde baba bagomba nawe kuba yahabwa izo ndishyi mu gihe bigaragara ko umukozi nawe yasheshe amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko so bivuga ngo ateperi rero aba bantu bose bakuye mu kazi bashobora kuyireka yego rwose cyane mu gihe ni nacyo kintu ntekereza ko bakwiye kwitwararikaho muri iki gihe mu mabaruwa yandika bakabanza bakagisha inama abanyamategeko kuko muramutse babikoze nabi byabateza itorero igihombo kinini cyane kuko bari abakozi bose byange bikunde abari bafite amasezerano y'akazi bakora mu buryo bwitwa ko ari abakozi ba ADEPR byange bikunde bagomba kuzabahereza indishyi zigendanye n'iryo sesa ry'amasezerano nagirango wenda metre mukiri kuri microphone zacu zimuwe TV mbaze wenda mu rwego rwa ADEPR mu rwego rwa statut ya ADEPR muri kishi itangazo ryabayeho ryakuragaho buriya buyobozi n'ubundi ziriya nzego ni nkaho zari zavuyeho ubundi hari ataraboneka babasimbura ubundi bari mu matangazo buriya urwego rwa ururembo ndetse n'akarere oya akarere kari katire abayobozi b'akarere bakoraga ya RGB yakuyeho akarere na seya na ntuze na nyemuramaka gusa indembo ya indembo seya mbese bakuyeho cyakindi bita seya cyakiri mu rurembo kikabamo na nyemuramaka n'ibindi ariko turere burya abayobozi bo bagumye bo bakoraga bakoraga wenda narimo mvuga nk'abo amategeko ateganya ko babaho igihe runaka bakavaho cyangwa se bagakurwaho na komite icyo amategeko abiteganyaho iki ni ukuvuga ngo ngarutse nko kuri uko wari ubanje kubivuga ntabwo RGB yemerewe kwivanga mu masezerano abakozi bari bafite ni ukuvuga nta nubwo ishobora kuvuga ngo ayo masezerano nahagarare naho yabitangamo inama ariko icyemezo bya kigomba kuza gufatwa na ADEPR ni ukuvuga ngo nubwo RGB yasaga naho yahagaritse by'agateganyo ziriya nzego zose ntabwo byavuze ko amasezerano y'akazi ubwayo yari avuyeho icyakora ashobora kuba abaye suspend cyangwa se ahagaritswe by'agateganyo kubera impamvu za leta aricyo dukunda kwita mu rwego rw'amategeko n'icyo twita ngo ni refait de prince bivuga ngo urwego rwa leta rwavuze ngo ibi ni bibi bihagaze ariko noneho ntabwo biba bisheshe ya masezerano ni ukuvuga ngo n'ubundi muri icyo gihe iyo bakeneye noneho iyo nka kuri ADEPR ikeneye gukuraho ziriya ruriya rwego noneho bakarukura mu buryo bwa burundu bagomba gukora ibishoboka byose bakubahiriza ibyari biteganijwe mu masezerano y'umurimo bari bafitanye na bariya bakozi arimo kubagenera imperekeza ziteganijwe n'amategeko ndetse no kuba babahereza indishyi zijyanye no gusesa amasezerano kubera ko buriya RGB cyari yakoze yari yabaye ikuyeho inzego mu buryo bw'agateganyo kugira ngo bashyire ibintu bya ADEPR ku murongo ariko ntago RGB yavuze ngo nibasese amasezerano y'abakozi so bisobanuye ko kugeza uyu munsi bari abakozi bakabaye bahembwa kuko RGB ishobora kubivuga ariko nta bubasha ifite bwo gusesa amasezerano umukozi afitanye n'umukoresha ni ukuvuga ngo buriya kiriya gihe RGB kimara gufata uriya mwanzuro ubuyobozi bwari buriho bwa ADEPR icyo bwagombaga gukora kwari uguhita buba buhagaritse amasezerano y'abariya abakozi by'agateganyo mu gihe rero batashoboye kuba barahise bayahagarika by'agateganyo kugeza kuri uyu munsi bariya abakozi baracyakomeza kubarirwa imishahara yabo reka kandi badakora
yego rwose kuko kudakora ntago ari impamvu zabo kandi n'umukoresha ntago yigeze abatangariza yuko babaye bahagaritswe mu gihe runaka cyangwa se mu buryo bw'agateganyo kandi noneho icyumvikana nuko nubwo tutakwirengagiza wenda ADPR ntabwo yahagaritse ziri anzego kubera ubushobozi buke ahubwo nicyo twita reforme restriction yego uhitangaza uko rirasobanutse yashatse gukora restriction kugira ngo igire imiyoborere myiza ubwo rero yategeko mwavuze rira bagonga no kuvanga ADPR ayo mategeko arabagonga yego rwose kubera ko ari reforme bagiye gukora icyo gihe mu byo bagomba kwitegura bagomba no kwitegura kugenera abakozi indishyi zo gusesa ari amasezerano aha no kuvanga iyo baza kuba wise wenda bare kwandika ko kubera ubushobozi buke mwitorero bw'amafaranga bw'ibindi babaye bahagaritse abantu se babaye bahagaritse inzego kubera ubushobozi bukeho icyo gihe nta mande nta kuburana nta kugira gute icyo gihe yo ari ku mpamvu z'ubukungu ubushobora gusesa amasezerano ugahereza abakozi imperekeza gusa ariko bifatwe yuko wasesha amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko kubera yuko icyo gihe amasezerano abasheshwe kubera impamvu z'ubukungu bamanurira iyi baruwa nongere gusomere hejuru kuvuga hariya habanza habanza turebe niba hari itegeko ribagonga ariko twizeye ko abapasitori bagonga bavuze ngo inzego z'ubuyobozi bakurikije uko bahawe ububasha na RGB wagarura yabaruwa watugarura yabaruwa kugira ngo tubashe ha aha ibaruwa iravuga ngo dushingiye ku ibaruwa ya RGB nimero 132 yego dushingiye ku ibaruwa ya RGB 162 nimero 162 na kabiri ya reka ndebe irimo niri kumbangukira ariko ngira ngo iyo baruwa nyine bo bashingiye kuri RGB yabashyizeho ntago bashingiye kukuvuga ngo wenda ubukungu nta bukungu nta jambo ry'ubukungu ririmo nta jambo ry'ubukungu ndi kubona nta ririmo kuko nangiye baruwa narayibonye ni ukuvuga ngo rero kubera buriya buryo atari impamvu zo guhagarika agusesa amasezerano kubera impamvu z'ubukungu iz'uburwayi cyangwa se za tekinoloji zigiye gutuma bariya abakozi baba bahagaritse ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwa ADPR burasabwa kuza kubyitondamo cyane kugira ngo babashe kumvikana na bariya abakozi bakorera kuri iriya myanya kugira ngo bitaza kuza kubakururira izindi manza nyinshi cyane ariko ngira ngo metre habe n'umuvugizi niko yavuze umuvugizi yavuze ngo icyo bari gukora ni ukumvikana n'abariya bakozi no gukomeza kuganira ngo bakomeje ibiganiro ibaruwa reka nisome ngo ishyiraho komite ya RGB yo kuwa 8/10/2022 ishyiraho komite iyobora ADPR mu gihe cy'inzibacyuho ifite inshingano zo kuvugurura imiyoborere amategeko inzego z'imiyoborere n'inzego z'imirimo kuvugurura imikoranire muri ADPR kwemeza no gushyira mu bikorwa amavugurura muri ADPR komite y'inzibacyuho ishingiye ku isesengura yakoze nyuma y'ibitekerezo n'ibyifuzo byatanzwe n'abanyetorero komite y'inzibacyuho ishingiye kandi no ku byavuye mu bugenzuzi external audit bwakozwe ku mikorere n'imiyoborere by'itorero igasanga urwego rw'akarere n'ururembo rusanzweho bifite inshingano zisa kandi imikorere yazo idafasha itorero kugera ku nshingano ahubwo bikaba umutwaro ku itorero komite y'inzibacyuho ikuyeho urwego rw'itorero ry'akarere n'urwego rw'ururembo byari bisanzwe muri urwo gufasha itorero kugira ku ntego yaryo komite y'inzibacyuho ishyizweho ururembo aha bino ndumva bisobanutse uko urumva ko bashingiye ku bitekerezo kwigenzura basanga ikintu nyamukuru burira mu itegeko ngira ngo metre ushobora gutekerezaho basanze izi nzego zombi zisa zizaba zisa cyangwa se zidasa ntabwo bikuraho amasezerano ADPR isanzwe ifitanye n'abakozi bayo kandi igomba kuyubaha kuko ni ukuvuga ngo hari ingingo ya 64 y'itegeko rigenga amasezerano mu Rwanda bivuga yuko amasezerano yabaye hagati y'impande zombi abago ahinduka itegeko kandi akubahirizwa nta buryarya kuri buri ruhande ni ukuvuga ngo rero uko byagenda kose ntago izo mpamvu bashingiyeho yego nabanje gutangira amabwira yuko byo nta kibazo kibirimo kuba bakora reforme
ariko icyo bagomba kwitaho no kumenya ngo aba bakozi bakoraga mu isinzego turabagenera indishyi zingana gute niba ramuka badashoboye kumvikana na bari abakozi bari abakozi bashobora kujya kubarega kandi bigashyira ADPR mu gihombo niyo mpamvu bisaba yuko bagomba kwegera bari abakozi bakavugana bakumvikana aho bishoboka bamwe bakaba babahindurira imyanya aho badashoboka bakabagenera ibyo amategeko ateganya bitiriwe bikurura ADPR mu manza. Murakoze cyane Maître Imani baho mugisha gutanga ibyo bitekerezo. Yego namwe murakoze cyane. Reka dusubire kuri YouTube. Kadusubire kuri YouTube hanyuma tujigane no ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ndabona abayobozi ba RGB uwiteka baho mugisha kubwo kurebera itorero ry'Imana. No kuri amafaranga yari yarabaye amafaranga muri ADPR. Dushimiye umuvugizi wacu ku bisubizo byiza duhaye umwuka w'ubwenge ukomeze ubahangeho. Undi we yavuze ngo muraho neza no kuri abo bayobozi basuzume bamenye neza niba ibyo bakoze biri mu mugambi w'Imana nibasanga biyoboye bamenye uwo bari gukorera bitegura ibihembo. Ariko icyo kintu nari nashatse ukibaza umuvugizi ariko kubera ko ndi umushumba uri umuvugizi nanjye ndi umwe mu bayobora umvise ko yatugenewe ubutumwa twese ndi umwe mu bayobora ariko usanga ntabwo mbye kumubariza aha ngaha ariko nari ngiye kumubaza ngo bashingiye ku byo abaturage cyangwa se abanyetorero ibitekerezo babahaye nk'abarangaje imbere kandi itorero ry'umwuka Imana yabo yababwiye. Imana yababwiye iki narese urambaza Imana yababwiye iki kandi okay nicyo kibazo yabajije wabuze kukimubaza nyina kiri hano nicyo kibazo umuntu yabajije nicyo kibazo umuntu yabajije ariko yatanze igitekerezo yabajije ariko ikintu gikomeye ndumva ari ijambo akuna kuvuga ngo la voix du peuple c'est la voix de Dieu kuba ibi bitekerezo byaravuye mu banyetorero mu bavuga butumwa mu bakozi b'Imana batandukanye nabo barasenze bumva icyo Imana ivuga ndabizi ko iki gitekerezo ndabizi ko ari Imana yabategetse kuba iki gitekerezo abantu twese cyaruhuye imitima y'abantu benshi nuko cyavuye ku mutima w'Imana niko bimeze iki gitekerezo cyavuye ku mutima w'Imana nasubiza uno muntu ngo cyavuye ku mutima w'Imana kuko kubera ko cyavuye ku mutima w'Imana murabona ko ubu ku Muwe TV abantu bose baranezerewe barimo barandika ibintu byiza barimo baravuga ngo Imana ishimwe na RGB bageze aho basabira na RGB umugisha na RGB basabiye umugisha ariko Houston umukristu n'umukristu wacu n'umupantekote muri Zion Church ya EB muri Restoration Church Houston n'umurestoration church n'umukristu wacu n'umupantekote nta munyarwanda abayobozi bacu bose ni abakristu ni abakristu bacu rero urumva ko batuye umugisha kuri ku bayobozi ba ADPR batuye umugisha kuri RGB ireberera urwego rureberera amatorero n'amadini ubwo rero iki gitekerezo cyavuye ku Mana. Uwitwa Gakwaya Gaston aravuga ati impinduka kuzakira biragora abatakaje imirimo bihangane. Aha reka mpamagara umuntu umwe tumusorezeho nanyura niyitaba kuri telefone wagize uruhare mu gusaba impinduka RGB twumve ko tumufatisha hanyuma tumenye igitekerezo atanga hano ku muyoboro. Ariko uwo muntu ninde ataritaba niyitaba nibwo ndamuvuga. Adriane muraho. Madame. Amakuru yawe ni meza. Nitwa Serene Ntelina Nziza umunyamakuru wa Kumwe TV mwakoranye ibiganiro byinshi ubu turi live mu kiganiro sinzi niba wadukurikiranye. Umuvugizi yavuze yatanze ibitekerezo abaturage batanze ibitekerezo abanyamategeko batanga ibitekerezo ariko tugeze mu musozo w'iki kiganiro ndavuga ariko Adriane yandikiye Perezida wa Repubulika niwe moteri w'izi mpinduka zose ziri kuba muri ADPR reka ngo uhamagare mubaze ibintu byabaye byo guhindura kuvanaho uturere wabivugaga ubabaye ndetse n'ibintu wavuze byatumye bampagarika urabyibuka neza bavuga ati abayobozi b'uturere bashyiriweho oya barangaruye rwose reka reka Adria baramubabariye ubu ni umwere ubungubu ameze neza kuki baguhagaritse ntibahagarika uwo waguhaye ibiganiro ngira ngo wowe hari ufite
Adrian,
Wenda nubwuvuze ngo Impuhwe TV turagutunguye ariko byari ngombwa ko tugutungura kubera ko uri mu bantu bahagurutse bandikira Perezida wa Repubulika ndibuka umunsi wandikira Perezida wa Repubulika nabwiye uyu muyobozi wacu ndamubwira ngo witege impinduka vuba cyane muri ADPR naramubwiye ati bitarenze ukwezi impinduka ziraza muri ADPR kandi niko byagenze none uyu munsi wa none ndumva wishimye cyane nubuhe butumwa ushobora kugenera abayobozi ba ADPR bahari ubu ngubu ndetse na ADPR yose muri rusange nk'umuntu wabaye umurwanashyaka urahaguruka nakwita impirimbanyi yahagurutse kugira ngo habe impinduka muri ADPR nubuhe butumwa wagenera abayobozi n'ubutumwa wagenera bene so muri ADPR bahirimbaniye kuzana impinduka kandi zikaba zatangiye kugaragara urakoze nyakubahwa kumbaza icyo kibazo icyo nageza ku buyobozi bwa ADPR buriho bushasha ni ukubashimira mbere ni ukubashimira mbashimira urugendo rurerure bahawe rukomeye kandi koko rurakomeye kuko nkurikije yaba ari wa RDB yanditse irimo uko bagomba gukora ibintu byinshi cyane kugira ngo itorero risubire ku murongo neza rero bashimira aho bagejeje ubu bakora ni ukuri ndi kubona aho tugeze ari heza amen akaya ndirimbo yanyu mu majyaruguru hari korali yawe igirima ngo aho tugeze ni hehewe iyo ni korali iwacu tw'isezerano ariko ingaruka zagiye z'imiyoborere mibi zagiye nazo zigira ingaruka ku makorali menshi yo mu gihugu ya ADPR ubwo rero ndi gushima Imana kaho tugeze ari heza ko Imana yaduhaye ubuyobozi kandi ubuyobozi bwacu ntabwo bukorera umuntu bukorera Imana kuko bo mu byo bakora hari abantu ndaguha nk'urugero abakimara gushyiraho zino ririya tangazo ry'ejo no gushyiraho indembe ndagira ngo mumenyeshwe ko nahamagawe n'abantu bageze ku ijana na kandi abo bantu bose bampamagaraga abashumba abenshi ni abashumba bamwe bananyandikiraga ndetse bakanyandikira bamwe basa nk'abashaka kumbwira nabi cyangwa bari kumbwira ngo bene wanyu ibyo bakoze urabibonye nagize ngo bakwandikira bagusima ho ndetse abenshi wasangaga batari kumbuga neza ariko nkababwiza ukuri nkabahugura bamwe bakavuga ngo ubushomeri ngo urabona ngo baduteje ubushomeri hari n'imbuga zimwe bagiye baranukiraho bamwe bari kuvuga nyine ngo bateje abantu benshi ubushomeri bamwe nababwira ngo uwaje aje gucakira amafaranga muri ADPR azaje gushinga uruganda rwe cyangwa azihangira umurimo cyangwa ashinga idini niko nabasubizaga ndashimira izi nzego ubuyobozi bwa ADPR buyobowe na Pasiteri Zayi buri gukora neza nta bujura nta buri manganya nta kene wabo nta munyangire nta tumurwanye ahubwo ni abana b'Imana bakomerezaho kandi nsaba abanyarwanda bose gushyigikira kutareba ku bantu baje mu itorero baje gukorera amafaranga bataraje kutugeza ku mwami Yesu kutabahaye amaso ahubwo bagahanga amaso ubuyobozi buriho ibyo buri gukora bakabusengera noneho kuko bwo ikintu mbona bushaka kugeza abana b'Imana ku mwami Yesu ntabwo bwo bushize amafaranga imbere cyane bityo rero ndaba nsaba abanyarwanda bose ko bafatanya n'ubuyobozi buriho noneho kandi ariko rero abaturage bose bo mu gihugu barishimye abakirisitu ba ADPR bari kunezerwa rwose yego Adriana urakoze cyane ubwo rero kandi namwe nk'Impuhwe TV ndabashimira mwagize umusanzu munini kugaragaza ukuri ubundi rekana nakubwire wa mumama we
mwagu nishukuri uzakuvuge ibintu ushako bizire nzapese nuko bizire ariko noneho ntabwo wabizira uwaguhamagara hari Yesu nta muntu wagukanga ufite umugabo urutabwa bakugirira nabi bose Yes, azatu. Rero mu byukuri ndashima ubuyobozi bwacu. Ndabushimira cyane aho bugeze gukora ni heza. Yego. Ahubwo ikintu nongera nyine ndanabusaba ni cyacu. Ibintu byose babigendeshe vuba. Nzego duze itorero tuyoborwe tumenye ngo pasitoro mu paruwasi ni iyi. Wegi ibintu birangiye habe hakurikiyeho kuko ibyo kunonosorwa ni byinshi za nzego zirashirwaho nazo zizaza zirabafasha kunonosora ibyo ibikomeje oya Adrian nakubwiye ngo wowe bareke bagende gahoro nyine wibirukansa bagende gahoro babizane gahoro turabizi bafite umwaka bazabikora neza Adrian rero bacu umugare mu giswahili ngo haraka haraka haina baraka rero ariko tubandire no mu kinyarwanda jena ndagarutse mu gatatu primere nicyo nshaka kuvuga rero Adriane baravuga ngo kwihuta cyane yihuse cyane ngo nta mugisha rero byaba byiza bitonze bagakora kimwe bagakora ikindi urumva ko baravuga ngo ukojeje agati mu ntozi bagize gute uraje kubuyobozi bw'ururembo bamutegeke ko agomba gutura ku rurembo n'umugore we ibyo kubura umushumba w'ururembo rwa Musanze utaha igitarama ibyo ntabwo tukibishaka abapadiri n'abashumba bangirikani n'abapasitoro bose baba ku nsengero niho bazaba hari icumbi ibi bintu byo kuja bayakora nk'akazi kandi n'abagitifu b'imirenge batagitaha iwabo ntabwo byemewe utazashobora gutura ku rusengero n'umugore we abazamusezerera Adria ariko nanone ndi umushumba nubwo buriya uri kumva gutyo nanone abo bantu nibahabwe garanti nibahabwe urabona impamvu wende bari abashumba batabaga kuri ari amatorero urabona umushumba wa karere bamuhinduraga nyuma y'amezi atatu ari umushumba wa karere nagane nawe kandi umusaza urabwibuka tumusura kabeza iyo muvuzo niyo bari bari guca bayice batuma umushumba azamara imyaka 10 urabona nk'Anglican iyo batumye bishop niyo bamutoye amazi imyaka 40 afite imyaka 50 bamubwira ko azarangiza manda ye afite imyaka 65 akagenda azi neza ngo agiye kwatura agiye gukora umurimo w'Imana agakora tuje ahubwo ikindi turi kuri icyo ADPR ubuyobozi bushya nibukureho akajagari ko kwirukangisa abashumba nka kwa kundi kwihenezi akajagari ko kubimura buri kanya ndetse n'umuvugizi wacu abakirisitu tugomba kububakira inzu ku cyicaro cy'itorero aho zaba ari nawe ntabwo agomba gutahiwe agomba kuba hafi y'urusengero ni ukuba mwubakira etaje igerekeranye icumbi ry'umuvugizi ariko Adrian numva ibyo bintu twabireka tukazabisubira mu kiganiro gitaha icyumweru gitaha tukabira umwaka utaha ukatugenera ubutumwa bw'umwaka utaha uko narorambanda ni musenyeri w'Angirikani afite amataje menshi ndetse agezweho ariko abaga mu itorero ukwiri yegereye intama ntabwo waba uri umuvugizi uri gutaha cyangwa ugomba kandi adeperi tugomba no kugira urusengero rukuru mu gihugu rw'umuntu azaza akabarizaho umuvugizi rurahari mu gakinjiro
oya biriya ntabwo ari rwo tugomba kugira urukuru rureze rw'amagorofa agerekeranye amagorofa agerekeranye ruzima uyu mugabo afite ibitekerezo byinshi ok murakoze cyane Adriane reka tubashimire murakoze cyane mugire noheli nziza n'umwaka mushya muhire tuguhe ka noheli sawa murakoze cyane murakoze cyane abari badukurikiye dushoreje kuri Nshimiyimana Adriane muramwibuka mu biganiro twagiye dukorana bagiye bamubashyiriraho mukabona uko yavugaga afite umujinya mwinshi agira gute namubonaga njyewe rwose nkifata ku munwa hari ibintu twagiye tuganira rimwe na rimwe nkavugane nanjye rwose kambayeho byari bikomeye ariko wenda ndasubije inyuma ubusabe bwe nanjye musabiye buri umuzanye iriya sura yagaragaje akaza hano ku Mwe TV bakamubona nezerewe kuriya nabiriya byishimo nti byaba byiza nta kibazo rwose yavuze ngo ashobora no kuzana muri weekend igihe Adriane azazira tuzamwakira kuko burya uwagize uruhare mu bintu akwiriye no kugira n'uruhare no mu byiza tugashima nicyo ni Mwe TV turi gukora kandi nacyo twabwiraga na komite zabanje tukababwira tuti nimukora ibyiza tuzabivuga ariko nimukora ibibi nabyo tuzabivuga nubwo wenda rimwe na rimwe bitafatwaga neza ariko nyine byari biriho nibyo twavuga nk'abanyamakuru ndibaza ko tutarengeraga cyane uyu munsi rero turi gutera n'indi ntambwe n'indi ntambwe yo kuvuga ngo ibintu bishyashya ibintu byiza bari gukora nabyo tujye tubishimira pasteur ntago umuntu akwiriye kubaho anenga gusa akwiriye kubaho anashima n'ibyiza bikoze ariko se ibintu umunyamakuru umuvugizi wa ADPR akoze byonyine si byo gushimirwa kumuhamagara kuri telefone akemera agasobanurira abaturage ku Mwe TV atari ikinyamakuru nka televiziyo y'u Rwanda yamuhamagaye akabiko ikinyonyine kigaragaza imbuto z'umushumba ibihe ibi kumuhamagara katwita bitangazamakuru ariko abambere bavuga ko narandevuta mu byukuri nangire kanshimire RGB yaduhaye umuyobozi mwiza wa DPR urimo ubuntu bw'Imana urimo agakiza k'Imana kandi uri hambo Izayi hashize imyaka irenga 15 ngewe mozi twararirimbanye yabaye dirije wanjye muri korali twabanye kuri kaminuza yaratuyoboye twabanye mu makomite amwe y'ubuyobozi no muntu w'umunyabwenge keretse ADPR rwose kutayobora neza ngira ngo hari wenda nuko nyine nta bitananira umuntu ariko ngenda mutangira ubuhamya nanjye nk'umunyamakuru rwose pasteri ntagara kubeshya urebye nuko nasubiza ubwabyo wumva ko ari umuntu ufite ubuhanga bwinshi mu gusubiza ntago hari abayobozi twagiye tugira yanagusubiza rimwe gusa ugahita ubona topic y'ibiganiro bikomeye cyane ugahita wumva amakosa yakoze nubwo wenda wavuga ngo tireka byihorere ne ku bidevelope rwose biragaragaza guca bugufi kandi ijambo ry'Imana aravuga ngo l'humilité précède la gloire ngo guca bugufi oya kuba umuntu nk'uriya w'umunyacyubahiro ugenda muri VWT uhembwa wenda miliyoni hafi enye tuvuge yemera agafata telefone namugereranya n'umuvugizi uyu nguyu wa polisi dufite hajya no wa polisi no wiki uriyo ukunda kuvuga cyane mbere gatera kabera mu mwanya namubonye yatanze ubutumwa ra ka video kagufika amasegonda 18 yavuze ngo inzoga ziryoha zisangiwe ngo ariko ubungubu abapolisi baherutse kumfata mu muhanda bivuze kuri kabera nari intwaye abana barwaye cyane bari no kurira urabona ngira abana benshi kandi nkunda kubagendana baramfata mu muhanda bari kuvuga ngo harimo amande ngo icyuma ngo cyaramfashe mu kwa mbere baratinda nabo gari mureke manzi njye kubaza kuri polisi baranga noneho bakambwira ngo imodoka yisiga utege moto nsige mu ruhinja rw'umwaka umwe mpamagara kabera narumiwe cyane naramuhamagaye kuko nsanzwe ngira nimero ye nk'umunyamakuru ndamuhamagara nimuye n'ikibazo ahangaha abapolisi banze kurekura imodoka harimo abana harimo iki bararwaye ngiye kwa muganga bigende gute ni umuntu mwiza cyane yahise ampereza nimero z'umuvugizi wungirije wa trafiki ampereza n'iz'umuvugizi wa trafiki umuvugizi wungirije wa trafiki nawe mushimire ni umumama mwiza cyane naramuhamagaye ahita ambwira ati ngwino rwose tugufashe ahita ahamagara n'uwo mupolisi wari kuri tere ati mwemerera gusigira ibyangombwa umupolisi neza sinzi petisi ariko usanga abantu bo hasi sebi neza bakara aba resepusiyoniste cyangwa se abantu b'amapeti yo hasi bakara kurusha barabo hejuru ariko nicyo waba nabo bahura n'abantu bakaza ariko bahura n'abantu b'amanyanga menshi
baramutse babaye bajenjete ntabwo bakora kazi neza. Bavugaga rero ko umuyobozi wa DPR asubiza nk'umuvugizi wa police rwose. Donc urugero rwiza twarwerera kuri nyakuba president wa republika uburyo amanuka agasubiza abaturage. Uzi uyu mushikira no covid ukuntu yaduhamukiye cyane abaturage bari biteguye ko bazabona president wa republika. Ariko jo ndi yakoze conference nziza cyane. Nikundira n'umukobwa we uriya Ange Kagame yatweretse no mu bebe none umwuzukuru ya rwose turimo turashima murumva ko twashimye kuva ku muvugizi wa DPR. Dushimira RGB, dushimira umuvugizi wa police Kabera n'abashinzwe traffic. Tugeze naho dushimira nyakwa president wa republika ubuyobozi bwiza kumva abaturage ndetse uyu munsi wa none ADPR abakristo ba DPR tukaba tugiye kurya noheri kwizihiza noheri tunezerewe. Ugiye kwizihiza ejo ngira ngo waguze ikanzu ushasha kuzajya gusenga kuri noheri ndayifite cyaje yego mukagara muzajya unezerewe cyane rwose mukagarama. Ejo nzaba mfite namba yenshi aramye meze neza cyane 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 ko ni ibintu twaharaniraga muri ADPR birimo biragenda neza. Ubu rero nanjye ahasigaye amasengesho nasenze najyaga ndaramaje rwava ibi bintu birimo ADPR bizahinduka ryari. Reka rero nanjye kugira ikintu nishimiye, reka nkubwire ikintu nishimiye. Nishimiye uyu munsi wa none ubundi kuba nkora ku Mwe TV numvaga afite ikimwaro gikomeye cyane guhora Mwe TV ihanganye n'idiri kandi nanjye ndi umunyamadini. Ariko nishimiye ko uyu munsi wa none mbaye mu kiganiro cy'umuvugizi wa ADPR Mwe TV ivugana neza na ADPR kandi tambutsa inkuru nziza za ADPR. Abakristo ba ADPR bose bakaba banezerewe. Abo Kagarama ndagira ngo nsabe umudugudu wa Kagarama na ba ADPR bose kuza gukurikirana noneho iki kiganiro kugira ngo baradutse kameraga abayobozi bakatubwira nabe mbese ugasanga ni ibintu birimo guhangana cyane ukagira ngo dufite nk'isambu muri ADPR cyangwa se duhuje. Ariko nange nagira ngo ngushimire wagiye uca bugufi kugira ngo ugere ahangaha. Yego habaye mu guca bugufi, nawe habaye gucamo bugufi kugira ngo tugushimire cyane. Umukristo agomba guca bugufi iteka ryose ahukosheje ugasaba imbabazi. Kandi twongere tubivuge abakristo ba ADPR twebwe rwose ndi umwe ADPR ukunda ADPR mu maraso n'ahantu hose ndi nkunda ADPR. Hari n'igihe najyaga nanarota n'ibintu bya ADPR nkumva rwose bifite mwimbaraga. Twaraye amajoro dutanga ibitekerezo n'umugabo wanjye turanandika no kwiza impinduka zabaye rwose nka 80% mu bitekerezo nahaye umuvugizi wa ADPR. Nawe urimo watanze ibitekerezo cyane namukoreye restructure ndagenda ndandika ibitekerezo byose mpera ku buyobozi bwo hejuru ngenda designinga uburyo kitororo ryagombye kuba riyobowe uturere nukuramo. Nigeze numva urimo uvuga ngo ari komana ngo iki muri uyu munsi ndiboze kwirirwa nkora restructure ya ADPR hanyuma nanga ibitekerezo bari batubwiye ko bitagomba kurenga kwa 11. Nanabashimire ko nanjye narebye rwose mu byawe bitekerezo byawe watanze 80% rwose byose mweretse restructure uko nari nayikoze uko byagombaga kugenda. Ariko nagi navugiye abashumba bakarere ka Bugesera. Bugesera rwose. None se wumvise babazane muri Kigali. Babazane muri Kigali. Nabo babyisabire natwe turabibasabiye. Kandi reka dusoze ariko titwasoza nanjye ndabwiye abakristo ba ADPR ko nanjye ndi umwa ADPR. Yego rwose pasiteri uri umwa ADPR ngenda nabibona kandi maze kubona ko uri n'umuntu ushoboye uvugisha ukuri. Buriya njyewe nkunda kuvugana n'abantu bacisha makeya bakoresha ukuri kandi njye gukundira ko uri consistent nagucika intege nyandeba ukuntu utegura ibyigisho guhera ku wambere amajambo y'Imana ntibishyiramo ni wowe ndabigushimiye. Ndi umwa ADPR, ndi umwana wa muri ADPR, navukiye muri ADPR, kurira muri ADPR, shakira muri ADPR, mbyarira abana banjye bane muri ADPR, umwana umwe gusa. Sinavuye muri ADPR yewe sinigeze mva muri ADPR, Imana yarantumye. Nahagurutse ndi umunyeshuri njya kwiga mperaho ninjira dutangira itorero rya Maranati Goma nimukira Igisenyi dutangira Zion Temple. Imana ari intumye. Rero sinigeze nsohoka muri ADPR kugeza n'ubu ndi umwana wa ADPR. Rero mu byishimo bya ADPR iyo ADPR uyikoze ubu nkozeho njya numva ari ukunsenya kuko turi abana ba ADPR twagiye kuvuga ubutumwa turi nka za ntumwa zagiye zigenda zigatangiza amatorero zikavuga ubutumwa harimo ba Tabita harimo ba Filipo n'abandi.
ubu rero turi muri abo ngabo ariko tujya twumva iwacu ku isoko hagomba kuba hameze neza rero uyu munsi turanezerewe nanjye ndanezerewe nk'umwe wo muri ADEPR ashobora kureba bakavuga turi ya munyamahanga se watujemo cyangwa n'umunyamakuru gusa oya nanjye ndu mwa ADEPR papa na mama n'ubu na ba ADEPR ejo bundi dufungura amatorero bafungura naramubwiye ngo mwandikishe muri zayo narambira toya ndagi wacu mu gatenga mugatenga iwacu mugatenga muri zari muri ADEPR ya yo mugatenga oh hey narambira ni muri zabo no na ko muri Zion no pana Zion hariya turanye na Zion turanye na Zion ariko arahaguruka aravuga ati ndagi wacu muri ADEPR yo mugatenga uwo ni papa rero ndagira ngo nanjye nishimo uyu munsi simwe mwenye ne mugaragaje ibyishimo nanjye ndanezerewe shuti bakundwa ba ADEPR nagira ngo mbifurize ibyishimo byiza mwinjire muri noheli nziza ndetse n'abakristo bose bo mu Rwanda numva twishimye kandi tunezerewe kuko twese turi abana b'Imana kandi turimo turagana mu bwami bwo mu ijuru murakoze cyane hari uwanditse ngo bagemahe ko atari kuboneka ari hehe ndagira ngo ngusubize ko Clément bagemahe yarafite kontra y'amezi atatu ku Imwe TV hanyuma arasezera amezi abiri ashize ajya ku Mubavu TV niho nsigaye mubona cyangwa afite ibindi bintu akora ntago mbizi ubwo rero ngira ngo nabajyaga babibaza bose ntibazongere kumubariza hano ku Imwe TV kuko ntagikorera Imwe TV murakoze cyane reka dusoze ikiganiro cyacu mwakoze abatanze ibitekerezo mwakoze ababanye natwe umuvugizi wa ADEPR mwakoze cyane reka nshimire nyakubaha president wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame waduhaye ubuyobozi bwiza no mudendezo tukaba tubasha gukora ibiganiro nta kintu kidusoba nta kintu kiduteza ikibazo tukaba tugaragiwe tukaba tumeze neza u Rwanda rukaba rutewe ishema no kugira ku iterambere natwe ntago tuzamutenguha tuzaya dukora ibintu biteza imbere abanyarwanda kandi tubirimo turi kubigeramo ahasigaye Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Bye bye. Ciao.